ubwo nyira aho ngaho niho naryamane no mu pastoro ntabwo ari ibintu by'inkuru y'impimbano aho ngaho niho yandagarije uwo mu pastoro irambwira ngo ugende ubabwire uko byagenze nta kintu bahishe ngo babwire ko nje gutwikurura umuntu wari wese uri gukora ibyanjye abivangavanze mana ndi nzamajori kandi ndakwirirwa indye nsambanye nkagura amazi nsambanye nkishuri nsambanye nkagura umwana biswa ruko maze kumanika amaguru mana ngo haye cyubahiro warakoze arambwira nimpamagare wamugura ati wabi mubwiye muhamagara kae mu byukuri sene nabimubwiye naramuhamagara yaraza ndabyibuka yasanze cyambaye iki ubusa sangara cyambaye na yanda uko imeze ari gusegasega mu ntebe yambaye ubusa usibye ko kantu yambaye arahinga kimuri ati paseri uraho niko yamusubije umubyeyi undi ntabwo yanamusubije arambwiye ngo ukuri kuri mbona nuko umbabare mu gihe umbabariho nzagusaba imbabazi abantu baho ngaho bose indaya zahuruye ba nyiri ubwo bahuruye hari ahantu yatwodesha indaya gusa nsanga buzuye ubwo njye ninjira mu nzu ntacyo byabaga bimbwiye kwambara ubusa nuri na nina ararangiye nta n'icyo byabaga bimbwiye rwose ninjira mu nzu ndambura ndagaruka nawe mu guhindukira nsohotse mbona ngo we yazengurutse sitasiyo yose n'amabuno uko yiyambariye ubusa yari yasinze ameze nk'umusazi ndabwira ntunyinjire mu nzu stop nta jambo yavuze barinjiye uwa mbere yarinjiye ati pasiteri uraho nta gusubiza yari ameze utya pasiteri uraho nta gusubiza ari imereye gutya wa gatatu nta gusubiza wavugaga wese ntiyavugaga nuko barangiye bati none tugubigenda ute ndababwini rero ngiye kujya mukora no murambo amafaranga batize amafaranga y'iki ni nacyo nabwiye pasiteri ninsengera amafaranga yanjye yarayanye ibyo ari muri mare yagarutse azi ko nibagiwe none namufashe ati mwegize ngo muri abarokore rero ati pasiteri wanyu ari kwa Yvonne baramwica nimutamukura vuba murasanga ari intumbi ati nsize bari kumukubita ati ibintu birakomeye arambwira ati sheri rwose mbabarira ngo usabye imbabazi umekashe nushaka umwenda w'amafaranga nyaguhe ariko umekashe ndabwira se kashe bityo ati kashe nyine y'abapasitoro ati yari ni munone ndayibuze ati niyo nkoresha mu kazi ndamurahira ni ukuri ntayo nafashe ati wowe wayifashe none se yagiye kumva umugore yayitanze yageze ku rurembo kare yewe nanakizwa n'umushumba wari uyoboye kuri paruwase ni umukozi w'imana niwe nasanze n'ubundi akihayoboye niyo kashe niwe wayakiye bati kashe yijya mu nda ahubwo muyijyane bakimara rero kuyigezayo baravuga ati tumusize muri tete ariko badutangarije ko iyo nzara imari gukubitwa ikintu bakoze bahise bavuga ati murebe uburyo mwabumbabumba mufate iyo ndani yabona itamukubitira mu muhanda tukamwara nubwo twamaze kumwara ariko mudufashe bahise bakora ikintu kidasanzwe bohereza abadiyakoni babiri ngo barebe ibiri kumubaho ndabyo nsanga yicaye ku kidobo umwana yaguye mu ndobo ayicaye hejuru umwana yamaze gupfa ahubwo iya nyuma yagize gute iya nyuma yanze kuvamo noneho numva ngize ubwo ndavuga inyuma n'ibindi bimbaye nk'umuntu w'umukirisitu ubu urabyumva aragira ngo uti nsanga ngo bagerageje kumukuramo iya nyuma biranga nambaye ubusa ku bwawe mfite abana ejo bundi ndabandi gushingira byo simbirebaho icyo ndebaho ni uko nawe kora ubugingo bwawe mani ikazamu ubugingo tuse kazaburaganwa nawe nicyo nkwifurije kuba nambaye ubusa ari imbere yawe nkakubwira ibyo byose ntarebye kumwe ntarebye kubana ntarebye nk'ejo nzagira abakora ibi byose bazabireba nkambara ubusa kugira ngo ubugingo bwawe burokoke mani ikaba yaramfashe ikanteza amahembe hejuru yawe nkaba ndi kubwiriza bazisize riyane na n'ubusa ntabwo ndakira ubu nasize agahinja igihe nzibu ndasanga kanarize sindagahana amata nkwemera nkandagara warangiza ukabyumva ukabyirenza ugakomeza ugakora ibyaha gukarabiye imbere imana izaguhana zaburi nshya yes bakunze baza muri cyo twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo turabifuriza amahoro y'imana ngo abane namwe tubifurije kugubwa neza aho muri hose turabizi neza ko dukurikiwe n'abantu bagiye batandukanye bari mu bihugu bitandukanye ariko umwami dukorera ni umwe kandi ijambo ry'imana tubwira ko afite umwihariko wo kubera ahantu hose icyarimwe tubahaye ikaze rero mugubwe neza aho muri hose kandi umwami w'amahoro akomeze kubagirira neza ngira ngo ukibona iyi foto urabona ko turi kumwe n'umubyeyi umubyeyi wambaye neza usa neza ushima imana ndagira ngo rwose tuze muze kumfasha tumuhe ikaze kuri zaburi nshya tumubwire ko tumwishimiye kandi tumubwire ko tumwakiriye rwose kuri zaburi nshya ni ubwa mbere amaso yacu amubonye ariko dufite icyo duhuriyeho aricyo mwuka wera nk'ikimenyetso twahawe abana b'imana tutarakomeza ndagira ngo nkubwire wowe udukurikiye kuri zaburi nshya ngo mbere ya byose ubanze unyarukire kuri YouTube channel ya Plaisir urebeho indirimbo
yitwa Ngwino, indirimbo nakoranye na korali yitwa Shilo, indirimbo yibutsa abantu ko bakwiriye gusaba imbaraga. Bikugoye wareba hasi muri comment ukakanda kuri iyo link twapininze, hanyuma bikakorera kureba iyo ndirimbo. Ndabizi neza ko iri buze kuguhesha umugisha kandi biza gutuma ugira ibihe byiza. Twagiye twumva abanyabwana benshi bagiye bakurikira iyo ndirimbo, Imana ikagira byinshi ikora mu mitima yabo. Nifurije nawe rero gufashwa n'iyi ndirimbo mu izina rya Yesu Kristo, kuko twayisohoye hari Imana ivuganye natwe. Imbere yacu hari umudamu usa neza cyane, yaje kugira ngo aganirize abantu b'Imana. Reka tumwakire rero, aratangira dusuhuza, atwibwire, namara kutwibwira tuze kumuha ikaze, atugeze icyo umwami Imana ashyize ku mutima we, cyane ko mbizi neza ko atahaguruka aho yavuye, nduzi ko ari na kure ngo aze nta kintu afite kizima aje guhereza itorero ry'Imana. Ni karibu, muraho. Yego. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Urasa neza. Murakoze. Urasa neza rwose. Amazina witwa nde? Nitwa Maniragwa Yvonne. Maniragwa Yvonne. Yego. Ukaba uri umudamu cyangwa uri umukobwa? Ndi umudamu. Ndumva naherukaga hano kuri Zaburi nshya. Uyu mwaka ushize ukwezi kwa gatandatu kurimo kurangira. Yego. Naje mbabwira ukuntu Yesu yangiriye neza akankura mu buraya. Nyuma rero yo gukora icyo kintu kidasanzwe, yakoze ikintu gikomeye. Murabona ko nambaye impeta. Yego. Ndi umudamu. Uri umudamu n'ukuri. Ndi umudamu. Yesu yakoze ikintu gikomeye, ampaye umugabo. Maze no kubyarana nawe inshuro ebyiri, ariko hari n'abandi bana babiri nari mfite. Ubwo ni umudamu w'umugabo, mfite n'abana bane. Ndabishima Yesu. Yego. Ariko Yvonne akaba basanzwe bamuzi ku izina rya mama nde? Mama Dorcas. Hari n'akandi kazina bajya bita abarokore bajya bita, na hari akandi kazina baba witwa kajyanye n'umurimo w'Imana ukora? Ntako ni bisanzwe. Abantu benshi bakunda kwita nde? Yvonne. Yvonne, yego. Yvonne rero turakwishimiye cyane. Murakoze. Uranyemera dusenga Imana, hanyuma duhamagara umwuka wera agufashe gutambutsa ubuhamya bwawe ndetse n'ubutumwa bukubiye mu buhamya bw'ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Mana Data, twese uri mu ijuru, duhaye igitondo cyiza cy'umisha kugira ngo tukinezererwemo. Uyu undi munsi utwongereye kugira ngo dutunganye ibyasigaye bidatunganye, kandi n'andi mahirwe duhaye kugira ngo tubwirize abantu ubutumwa bwiza. Dusabye umwuka wera w'Imana kugira ngo atubere imbaraga, atubere ubwenge, atubere ubushobozi, kandi aduhishurire ibyo Imana ishaka, hanyuma ibyo tugeza kuri bene Data. Icyubahiro n'amashimwe bikomeza kuba iby'Imana yonyine, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yes. Hanyuma Yvonne, ndagira ngo ngwikaze, hanyuma utuganirize, natwe twumvireho, twumve imirimo y'Imana n'icyo Imana dushakaho n'imbuzi zayo mu gihe gisa nk'iki ngiki. Yesu aguhe umugisha mwinshi. Murakoze. Ubutumwa bwanjye cyangwa se iby'Imana yashatse ko Abanyarwanda cyangwa abatuye isi bumva, bishingiye mu buhamya ndetse no ku ijambo ry'Imana, cyane ko yambwiye ngo genda ubambwirire ko ndi Imana ishaka kugarura imitima y'abantu. Rero kugira bidufashe, reka tumande dusome ijambo ry'Imana. Nituranyiza gusoma ijambo ry'Imana, dusome turimbe n'umuririmbyi wa 47. Imana mu ijuru idutabare, kandi tube hafi kugira ngo abantu badukurikiye baze kugubwa neza mu izina rya Yesu.
reka rero sinzi niba ufite bibiliya muri yo telefone urasoma Mika yego n'amagambo Imana yambwiye ngo mbwira abantu b'Imana bayasome kandi bayatekerezeho kugira ngo bumve icyo Imana ibashakaho yego ni Mika ibice bitandatu urasoma uhereye kuri umurongo wa mbere usome n'umutwe w'amagambo ugeze ku murongo wa gatanu Imana nijoro tugirire neza Mika ibice bitandatu muhere ku murongo wa mbere mwere ku murongo wa mbere aravuga ngo noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga ati haguruka uburanire imbere y'imisozi udusozi twumva ijwi ryawe mwa misozi mwe namwe mfatiro z'isi zitajegajega nimwumve kuburana k'Uwiteka kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe kandi azaburana na Isirayeli yewe bwoko bwanjye nakugize nte icyo nakurujeho ni iki Sorry. Icyo nakurujeho ni iki ukimpaye ukimpamye nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa ndakurokora ngukura mu nzu y'uburetwa nohereza Mose na Aaron na Miriam imbere yawe yeme bwoko bwanjye noneho mwibuka icyo Baraki umwami w'Umowabu yagambire n'icyo Balamu mwene Bewori yamushubije mwibuka uhereye Shitimu ukageza Gilugali kugira ngo mumenye ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze mbese nditwara ku Uwiteka ngapfukamira Imana isumba byose nyituye iki nayitwaraho njyanye ibitambo byoswa n'inyana zimaze umwaka Imana ishimwe rekera aho ngaho Imana iguha umugisha reka dusome no muri Yona Yona ni ibice bibiri urihangana ibice bibiri uhere ku murongo wa kabiri nushaka kugeza ku wa kane gusa bindi turaza kubisobanura umwuka wera aradufashe yego turasoma Yona ibice bibiri uhere ku murongo wa kangahe wa kabiri Yona ibice bibiri uhereye ku murongo wa kabiri turebe Yona ibice bibiri uhereye ku murongo wa kabiri aravuga ngo maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati nagize ibyago ntakira Uwiteka aransubiza nahamagariye mu nda y'ikuzimu wumva ijwi ryanjye kuko wanjugunye imuhengere mu nyanja umwuzure warangose ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye ndavuga ntinciwe imbere yawe ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera maze yarantwikirangira ku bugingo imuhengeri harangose urwuya rwanyizingiye mu mutwe ndamanuka njya mu mizi y'imisozi isi n'ibihindizo byayo binkingira ibihe byose ariko nkurira ubugingo muri rwa rwobo Uwiteka Mana yanjye ubwo umutima wanjye ndekeraho ubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda nibutse Uwiteka no gusenga kwanjye kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera aberekeza umutima ku bitagira umumaro by'ibinyoma baba bimuye ubababarira ariko njyewe nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe kandi nzahigura umuhigo wanjye agakiza gaturuka ku Uwiteka ni uko Uwiteka ategeka urufi ruruka Yona imusozi amen amen Imana iguha umugisha kanongera n'aya magambo yo kanze kuyisomera yo mu mubwiriza ni ibice 12 kansome umurongo wonyine wa 13 n'uwa 14 haranditswe ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo byose byarumviswe ubaha Imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igishwe cyose ari icyiza cyangwa ikibi Imana yo mu ijuru tugirire neza Mwuka wera akomeze kuba tuba hafi kugira ngo turusheho gusobanura aya magambo katurimbuye umuririmbyi mu 47 njye nkunda gukora iby'Imana uko yabishyize ku mutima niko mba nshaka kubikora kugira ngo ntabeho umugayo kuko ibintu byaciye mu nzira ndende yatangiye kumbwira mu kwezi kwa 11 nari mfite inda mfite umwana w'ukwezi kumwe w'uruhinja irambwira ngo umwana wanjye naraguhamagaye kandi nagukuye muri Egiputa nkukuraho imigozi yari kuboshe ariko nta kindi nashakaga natanze ingabo nyinshi zirapfa kugira ngo nanjye mu gihe nk'iki ngicyo uzangirira umumaro
irambira ngo abantu barujeho kwiyonona barujeho gukora ibyaha kandi nakuzaniye cyane guhamagara kugira ngo uzuhurire ubwoko bwanjye genda ugiye Kigali ndetse cyo genda umva nagize kuguhamagara kugira ngo ndibuze nza kugira imbogamizi sinaza mu kurusengero tugira abashyitsi bangombwa ko mbafasha nyuma yaho ndi gupanga kuza satani nawe ashyiramo imitego mererwa nabi urumva mbyaye muri uku kwezi kwa gatatu urumva na ntago nari meze neza mbwira imana bwira imana mbabarira byibuze manze mbyare nimara kubyara nta rwitwazo nzahita ngukorera ninginga imana ndayihendahenda imana yakabyarira anyumvira imaze kubyara ndabyibuka nta n'icyumweru nari maze inuma ho umukozi araza arambwira ngo wibuke ibyo wavuze kuko cyagiye ngwahamagara narakubwiye ngo imana yambwiye ngo nze mbwira abantu batuye isi nkoresheje nkoreye kuri zaburi nshya niho imana yambwiye ngo nze ndangururire ijwi ryayo kugira ngo abantu babashe kuyumva uziko ibyo bintu nabikubwiye nta n'ahandi umwuka yagizanye meza kujya kuyindi cyano usibyo aho ngaho mpa karibu rero nyuma wonza kugira kibazo numva simerewe neza mpenda henda imana iranyumva kandi kugira ngo abantu nibaza kubyumva biha gaciro ubunakore wese zeriyene ariko kuva nayikora kuko imana ibabajwe n'abantu kuva nayikorerwa sindicara nicaye ibyumweru bibiri imana irambwira ngo none kutagenda ntangira kugira inzitazo ni sindakomera ndeka mbe nkomeye irambwira ngo ninge ngenye n'ukomoye ubu ntago nigize ngize uburibwe bw'indodo bw'ibisebe kuri abantu barwara bakarwara ko nge ntago byigize bimbaho muri byo byumweru bibiri rero imbwiye ngo nimpaguruke ngende ngerageza gushaka kumva ko naruhuka nk'abandi ababyeyi babyeyi barabizi ko warakoresheje Eliene nta n'ibyumweru byashyira ngo genda ntangira gushyira inzitwa zirambwira ngo ubwo wanze abantu banjye njyewe njya mpfusha mwarangiza mugaseka kandi mwe mwapfusha mukababara irambwira ngo haguruka vuba vuba ugende mugenge itindiganije numva ngo ndi kwitegura hari nibyo nagerageje kuyibwira ngo inkorere irabikora imaze kubikora ndakomeza nibyibuze reka ngerageze nzagenda wenda byibuze umwana amaze ukwezi ariko mbabwiye abantu b'Imana bwoko bw'Imana Imana irabakunda bivuze ngo nta kindi kintu ireba ikunda abantu bayo kurusha uko mwe mubitekereza mugenge itindiganije ni umuntu ukize uburozi bukomeye yanteje abarozi baragenda banyuhereza buriya hari ibintu biza arabademoni babizanye ariko hari n'ibiza bishaka kugukangura kugira ngo ikwereke ko ariyo yonyine ifite ubugingo bwawe igihe cyose utayumvira yakwica yanteje amahembe araza afata abarozi baramagurukira ndabyibuka cyokoza iyi Imana icyo nyishimiye iradukunda iyo yumviye irigarura ndabyuka mu gitondo nagiye kubona numva umukozi Imana ampamagara ambwira ati uri mu rugo ko numva umwuka nyemeza kuza kugusengera icyo nshimira Imana niyo bitugezeho imanza gukuramo ibitwica igasigaza ibiri budukanguri irambwira ngo none kongezi wawe urahenda bwa ndahari ni karibu baraza barakoze Imana babiri baransengera barasenga maze gusenga Imana irambwira ngo mwana wanjye mbabari uhaguruke ugende uburira ubwoko bwanjye irambwira ngo kuki nakubwiye ntunyumvire ngo ngucishijeho akanyafa ariko nkurinze ibikwica narwanye n'amahembe bantu b'Imana hembe ryaraje rifata muri uku muri ribere ry'ibumoso ikintu kikaza kinyeba ukuzi umuntu yagutera icyuma wumva kubaga iryo hembe ryamazemo iminsi itatu ndangije abakozi Imana bakaza bakirirwa basenga ku munsi wa kabiri ndabyuka bibaye nka saa tanu nagiye kumva numva noneho rirambaze bishoboka kandi iyo minsi itatu yashize ndara nicaye banyiyegamije wanyiyegamiza nabi nkumva rigiye kuntobora nakwiyegamiza nkumva rigiye gutobora imbere ndagenda mbura amahoro ndashya ndababara maze kubabara nibwo byageze mu sese numva noneho ngiye kuva mu mubiri mbwira umutware ni ndi kumva uko mbabaza yandyamisha nkumva rigiye kuntobora nabwiye noneho nyiyegamize ndabyibuka nashatse kurwana ngo mve ku buriri nicaye hasi igitenge kimvaho ndabwanye mu ngire neza buriya umuntu apfa yumva ndabwinye rero mpamagara umuvandimwe wanjye tuve indimwe ndumva igihe cyo gupfa noneho kigeze nabwo nasigaranye kuka gake cyane ndumva ngiye Imana yemeye ko nsiga uruhinja ibintu byose ndagira nkubwire ko Imana ibyemera bitemereye Imana yakwica ikizima ni uko nkwifurije kugarukira aho ugeze kuko kuba ndi kuza kuvuga gutya nta mbaraga sindagira imbaraga ariko Imana yo kubera ko ishaka abantu bayo nta rwitwazo muri uyu murimo ubwo nabwiye muhamagare mugihe nibabwira ngo bamuhamagare baramuhamagaye mubwira azambubabumbe numva nta muntu nshaka ko aza kumbubabumba umwuka umaze kumvamo ko nimaze kubona ko ngiye ijambo rimwe n'umupasiteri nibuze avuga ni mumuhamagare ansengere kuko numvaga nihanye ndabwiye ni kandi munsaba Imana imbabazi nzize yuko ntumviye Imana yambwiye mu kwa cumi na kumwe nzana urwitwazo irandeka iranyemerera
none bigeze nirambwe ngo ngende ibyumwe rubigishira numva ntarakomera nkire nzitwazo nendabona ngiye ndibuka nabwe ni munsengera Imana imbabarire kuko nta yumve ngo ngendere kugihe twavuganye nibwo bamuhamagaye nimero ziba compose ndaje numva ijwi rirambwe ngo hamagara mu pasteur runaka ndaje ndamuhamagara nabwira insengera nezwe ndumva ngiye arambwira ati mu izina rya Yesu ntabwo ugenda ndabona ari amahembe akuri hejuru mu muriro ukomeye abadayimoni bakoresha amahembe abarozi barimo kukuroga bari muri Tanzania umuntu umwe yakugendeye ariko Imana imbwiye kuzize kutumvira kuko imbwiye ko imaze igihe kinini kubwira ngo ugende uyikorere niwe yabyemeye arangije arasenga ahendahenda Imana arahendahenda ansabira Imana imbabazi Imana yaje irambwira ngo ndamukijije ariko ntatindiganye nagenda nkorere arangurure abwira abantu kuko ndi Imana ibabaye kubw'ibyo bari gukora kuko ubwo mu kwa 11 bigeze mu kwa 12 nibwo naryamye ari nijoro ngiye kubona mbona umucyo ubaye mwinshi hejuru ubwo nari meze nk'usinzira ariko nasinziriye mbona umucyo mwinshi mu kirere ndaramye mbona umucyo hejuru mbona umugabo munini cyane ariko ntaheza nta narebe mu maso ngo byemere ndabyibuka mu kubireba uko nagirebaga muri iyo yerekwa ahubwo ngiyewe narijeho kunama narebe nkumva amaso akubisemo imirasire simwitegereze mu gihe nunamye numva ijwi kumbwira ngo Ivona mwana wanjye ndanyine navuga ngo karame irambwira ngo mwana wanjye ndagukunda nakugiriye neza ngo uhagakiza abantu banjye barujeho gukora ibyaha abantu barujeho kumenyera abantu barujeho kunkinisha mwana wanjye genda urangurure ugende mu mujyi wa Kigali haba mu nsengero aho uzagera hose nzabana nawe winjire murangurure ubabwire yuko nibatihana nzabarimbura irambwira ngo abantu barujeho gukora ibyaha abandi bari gukorera Imana ari abasinzi abandi ari abasambanyi abantu bagwijije ubugome abantu bari kuje kuzimu bagakuraho ibitangaza bariza kuvuga ngo ni Imana yabibahaye imbwira ibintu byinshi bitandukanye ndibuze nsobanura mu ijambo ngenda mbigarukaho uko umwuka ari bunshoboze irambwira ngo genda urangurure ndabwira se wamara kumbwira ngo njye muri Kigali uri kubona ndajya muri Kigali ko nawe ntumiye mu rusengero ndinjira yo gute irambwira ngo mwana wanjye ubika ko 2014 2015 nagutumye muri Gisenyi nta rekomandasiyo wigize ujya narwe ngo genda nzakora rekomandasiyo uribuka ko wasabye iyo gusura bakaguhe gusura ukagera kuri paruwasi uhageze wakoze umurimo uzenguruka urembo rwose rwa Gisenyi uvuga imirimo yanjye ubwira abantu by'imbaraga nakoze abantu barihana abandi basubizwamo imbaraga uko nabanaga nawe niko nzabana nawe ndabyibuka nahise nkanguka maze gukanguka nibaza ku bintu Imana imbwiye ndangije numva nongeye gusubizwayo mu gatotsi gake ndayibwira no ndibaza ngo Mana none ndababwira iki irambwira ngo genda uce ku macanu ugende uvuga imbaraga zanjye uce mu nsengero ubabwire ko nibatihana bashaka uwiteka bijuka nibatihana bazarimbuka kandi umuntu wese uko yagenje niko agiye kugenzwa nibyakoreye mu rwihisho ndiwiteka uje kubitwikura irambwira ngo genda ubabwire ntawe umugwe mu gihe ubwira uko avuye mu buraya ahubwo genda ubabwire uburyo waryamanye n'umupasiteri nkamwandagaza izuba riri kuva abantu bakamushungera amaradiyo agacaho nemera mubwiye kenshi akanga kunyumvira ndamwandagaza ndangije mushingira kabarore ugende ubasomera amagambo nzashyira ku mutima wawe nurangiza ubabwire kuko namwandagaje ariko nje kwandagaza kandi ko nazareba kuri titire ntazareba icyubahiro runaka uhagazeho ahubwo ibyo wakoreye mu rwihisho nzabishyira hehe ku mugaragaro ubwo rero mu gihe kinini gishize ndumva maze iminsi ngaho hano Kigali aho nashoboye kugera bampa ikaze nk'uko wabivuze navuze ubutumwa ubwo rero nibwo nagira umugisha mwuka arambwira ngo none kutari kujya kuri Zaburi nibwo naguhamagaye ndakubwira ngo ndibuze kubw'umugisha no kubw'ijambo Imana iba yavuze ubu mpaye karibu rero hamwe nawe no kumvira umwuka w'Imana Imana iguha umugisha nasomye naririmbye umuririmbyi cyangwa se n'ijambo rirabivuga ndavuga ngo abajyana na Yesu gutabara abandi bazahabwa umugisha n'Imana kuba rero gutabara abandi mu gihe nk'iki ukoresheje imbaraga zawe ukoresheje ubutunzi n'ubwenge bwawe ndetse n'umubiri ukawukoresha numvise ufite amagripe atakoroheye ukemeza ukaza ukicara ku izuba nk'iri ngiri ni ukuri Imana idakiranirwa ngo ibagirwe imirimo humura nawe izaguhemba ntabwo izagukurira amaho kandi Imana ishimwe aleluya buriya icyo nkundira Imana yo mu ijuru iyo tuyikoreye ntabwo birangirira mu isi Imana iri kumbwira Zevaini Greri kandi ntabwo ari ibintu by'ibipindi iri kumbwira
yego rero ubwo reka dukomeze n'uyu muririmbya 47 tumurimbe ntago tumusubiramo turamurimba vuba ubundi mbabwira ikintu Yesu yakoze ikintu gikomeye ntarakizwa ndumva hari ndumva hanyirijwe nakijwe 2012 muri bibiri imbere hago nibuka umwaka mumbabarire kuko icyo gihe nari umusinzi nari umuntu warangiye ninyweragura umugi byari byararangiye usibye Yesu ugira imbabazi nawe n'umwizera arakugirira imbabazi kandi wumve ko nta hantu na hamwe atakura umuntu nta naha atamushyira ubu ngi ubona ameze nk'umubyeyi ndi umuntu wari wararangije uno mfite amafoto nubwo amaze kwanga ndi kubona adasa neza ariko ni nararangiye ndi umwibone nambara ubusa ariko Yesu angezeho angirira imbabazi n'ukuri yarakoze ndamushimye ubwo rero nyiraho ngaho niho naryamane n'uwo mupastoro ntabwo ari ibintu by'inkuru y'impimbano ngewe naturutse mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru nsengera ku itorero rya Muhoza ni narwo rurembo ni nacyo cyicaro ntabwo ari ubuhamya bw'ubuhimbano nakoreraga uburahantu bita muri Teta Goshi aho ngaho niho yandagarije uwo mupastoro irambwira ngo ugende ubabwire uko byagenze nta kintu bahishe ngo ubabwire ko nje gutwikurura umuntu uwo ari we wese uri gukora ibyanjye abivangavanze kandi ni ukuri utarumvira ibi Imana yarambwiye ngo abantu bari gukora ibyo bayivangavanze iminsi yabirayigabanyije bapfuye urupfu rutandukanye abandi barwaye indwara zitandukanye zituma batahavuba ariko uzayumvira akagarukira ahageze agakora ibyo Imana ishaka Imana yiteguye kumuramburira ukuboko ikagira gute ikamugira neza buri nanjye iyo ntekereje ukuntu byamugendekeye sinari muzi ahubwo Imana yaramubwiye kenshi ngo yanga kumva kubera ko yarateguye kera mu bitekerezo byayo ko izampagakiza irangije ntiyemera ko akatira mu zindi ndaya ahubwo akatira iwanjye yari umushumba we mu itorero rya DPR dusengeramo ntagara ibintu byabaye kuko nasomye ijambo namwira ngo nuhagaze rinda tagwa kugwa ku wambaye umubiri nasanze atari igitangaza ariko ikibi ni uguhera aho ngaho ukumva wakwijandika mu byaha haracyari ibyingiro ko wihanye Imana yakubabarira we yaranze kwihana kugeza ku rwego bamusambanye ukomeye cyane nagiye numva ubuhamya bwe butandukanye Imana imutumaho yanga kumva umunsi umwe Imana isanga hari umupapa wamuhanura arambwira ati garukira aho ugeze niba utihanye Imana igiye kugugira akabarore ngo arangira ambwira ati niba ari ibiryo byakuzanye baguhe dore ko ari ukuntu ukorera Imana nta kundi bagatangira bakakurebera muri yasura ariko namenye yuko nubwo bimeze gutyo dutungishije benshi arangije ambwira ati baguhe ibiryo ati wowe ati rwose arangije ahamagara no kwitorero yavuye avuga ati mumuhagarike yanyandagaje imbere y'abakirisitu yaramaze kuzimya umwuka w'Imana arangije Imana irababara cyane iramubwira ngo genda ufate amasengesho y'ibisi ibiri hari ikintu ngiye gukora uwo ni umwarimu w'umudugudu ubu ngubu mu itorero ryacu arangije aragenda arasenga iramubwira ngo usenge ukuyeho telefoni kugira ngo hatagira ikigukura mu mwanya umunsi wa kabiri ugeze nibwo Imana irambwira ngo fungura telefone hari ikintu nshaka kukumvisha mu matwi ndagira ngo ubwire ngo Imana ivuga iranasohoza nikubwira ngo nzakugira neza izakugira neza ariko nikubwira ngo nutihana nzaguhana wumve ko izanaguhana kuko Imana irahana Imana iranica Imana irica Imana irica rwose ariko iyo wihanye iyi mbabazi zayo zihoraho iminsi yose nibwo yafunguye telefone ngo mu masaha 8 saa 9 nibwo yarafatiwe iwanjye kugira ngo ibyo Imana yavuze bisohore yari muvumiye imbere y'abadiba Kristo birasohora kuko aho nsengera ntabwo ari ubuhamya bw'igipindi ubaho nihaniye nsengera niwe baje no kumukura iwanjye bamena amafaranga kugira bamujyane icyo gihe mwari mwaryamanye icyo gihe nyine twararyamanye ariko ageze ku ngingo nyamukuru amaze gukuramo nanjye namaze kwiyambura agiye kunjya hejuru neza ngo birangire ijwi rirambuza ngo nturyamane nawe sohora imyenda ye uyigire uyu sohora imyenda ye nurangiza uyishyire ku yindi ndaya nurangiza umufungirane iryo jwi nuko naryumvishe ubwo rero nabyo turabigarukaho reka turimbe muri rimbya 47 umfashe Imana kugirire neza nigiye giti nambari gashira nigiye gitumura bugacyawa none nkarambi ku mutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda kwijuru niya sagira urubyaha nicyo gituma huzuye amahoro mu ijuru niya sagira urubyaha nicyo gituma huzuye amahoro umubabaro nugiye gito ijoro naryo niryo ugiye gito
nirakeshi muri sindimo ariko nuko nababona Yesu hazaba wiki tumegiyera nibwo nazongera kuri rukundi hazaba wiki tumegiyera nibwo nazongera kuri rukundi nigiye gito gifite umuruho nigiye gito nkazabona Yesu nibwo nzabana dukanye n'ibyago nzabana mbatiwe mu maboko ye nziko mu juru hatari umwijima habaho umucyo uhoraho iteka nziko mu juru hatari umwijima habaho umucyo uhoraho iteka noneho nacyo mubabara umwanya kuko nzawibagirirwa kwa Yesu nubwo ngifite kubabazwa mu isi mu ijuru nta mubabaro n'urupfu Imana izanagura amarira izava nawe umubabaro wose Imana izanagura amarira izava nawe umubabaro wose Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro wowe unkurikiye cyangwa se uzanankurikira ndagira ngo mbwire yuko mu ijuru nta mubabaro nta rupfu nta byago nta gupfusha muri njye waravuze ngo abariyo bose baguwe neza nkwifurije kuzaba muri icyo gihugu ndimo kuza numvisha umuririmbyi amfasheza mu mutima wanjye uvuga ngo mu ijuru ntabwo hazageramo ibyaha nicyo gituma huzuye iki amahoro ndagira ngo nkwibutse ko mu ijuru ni heza mu ijuru hari umunezero ariko nkwibutse yuko mu ijuru hatazageramo iki ibyaha nabibayemo twasomije muvuga ngo byose niyo ndunduro y'ijambo byose byarumvise ndagira nkubwire ngo nushaka wumve unabyiteho kuko umubwiriza we yabinyuzemo abinyuramo Salomo yari umugabo mwiza cyane ndetse wari ufite ubwenge igihe kigeze aho umutima we uramuyobesha umujyana mu byaha ngo urangije arabikora atunga abagore igihumbi akora ibyaha anyura mu bintu byose arabigerageza ariko arangije aravuga ngo byose yasanze ari iki ari ubusa asanga kuzajya mu ijuru gusa nicyo kintu kizahereza umuntu umunezero ariyo mpamvu nanyuze mu bintu byinshi nyura mu busambanyi nyura mu businzi nsanga nta kindi gitanga amahoro usibye kwibanira na Yesu kandi none umunsi umwe hano nabonye ko kuyimbuka ari ishano ndetse ari ibintu bibikomeye nkiri muri ibyo byahanda byibuka nagiye gusura umuntu mugezeho ku bitaro nsanga ararembye cyane namuherukaga kera ndi umwana kuko njyewe nakuze ndi imfubyi kuriya mu buzima bubabaye ndetse bukakaye ariko umugambi w'Imana ku muntu aba ari muremure iyo yari izi ko nubwo mbabaye nkibabara hari n'ibyo nzanyuramo kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki cyangwa se mu gihe nk'iki kigoye cyangwa kigoramye abantu bishimiye kujya mu byaha no gukora ibibi yari izi ko nzaba mpagaze hano ndi kuri iyi kamera nicaye ndi kubabwira iby'imbaraga ndi kubabwira ibibi by'ibyaha ndi kubabwira ko nta mahoro y'umunyabyaha mugezeho njye nakoraga ibyaha bikomeye naribaga narasambanaga nari umusinzi narujyaga mu bapfumu ibintu byose nabiciyemo ariko nsanga nta mahoro y'iki y'umunyabyaha nsanga kubaha Uwiteka nibwo bwenge ibindi ni ubusa rero nyine aho ngaho nibwo nasuye uwo muntu mugezeho hari nimugoroba ndabyibuka yari iwacu mu cyaro numva ko ari mu bitaro ngerageza kumugeraho ngezeyo nsanga ntabwo yegura ukuboko nsanga ntiyegura umutwe nsanga mbisi ni ndembi aho itavuga ivuga buhoro ntiwumve ijwi rye noneho ambonye arambwira ngo yo uraho Maniraguha iwacu mu cyaro bamuhamagaraga Maniraguha nabwiye ko nitwa Maniraguha Yvonne ariko ati Maniraguha uraho ndabwira nti ndawe ati yo atugira umutima mwiza nk'uwa mama wawe ati Mani izaguha umugisha ati Mani izaguha umugisha nsabira umugisha mwinshi arangije aravuga ati muzane ku bintu agemuye njyeho ndabyibuka nta kintu nari gishoboye kurya cyo koza baramufataga bakamwiyegamiza n'amaboko ntiyambaraga bagafata amaboko bakiyegamiza umwe akamutunganya amaboko neza baramwiyegamiza ndabyuka mushyira mu gituza baramwije bamuha kuri ya fanta nzanye ndetse arambwira ati muve mu mino ku gasosi
arangije bameze kukamuha kuko nyeshobora kuvuga menye yafatanye baramwasamuraga akukavuga kara kanyuma gakera cyane ndangije hanu nagiriye ubwo babukomeye ndagira ngira ngo mwijuni hazagiramo ibyaha ndo mpamvu huzuye amahoro jambo ryarambwe ngo umukiranutsi yapfuye arasinzira kukaba yumvijwe rimubwira ngo ngwino uruhukira mu mahoro ariko iyo ipfuye nta mana upfa nabi ugapfa abadayimoni bakwasamiye ukagira imiro wagize mwisi ukagira ibyo wahuye nabyo warangiza ukarimbuka nabyo nsanga koko ni ubusa nsanga kuba witeka nibwo bwenge ndangije nibwo bamaze kubimuha arangije abaramuryamisha bamurambura ukuboko neza ndagira nkubwire ko nta mbaraga na nkeya yari afite ariko ikintu cyameje ubwoba ngihagaze aho ngaho nigiye kubona mbona agize imbaraga nyinshi ngiye kubona mbona afashe kwa kuboko kishikuza nkabona kishikuza mbona umutwe arasambaguritse aravuga ngo Yezu na Bikira Mariya kurakwara umugatolika ngo Yezu na Bikira Mariya ngo arasindi buryo yatangira kurwana za mbaraga yari adafite mbere yuko yaba yakwicaza agiye gupfa kubera kerezo rye ryari ribaye ribi agiye gupfa atangira kuzigira ararwana cyane numva ndavuga se nibirwa n'ibintu biri kubankumbona ararwana maze kurwana akubita akaboko kiriya numva ngize ubwoba rangije mbarasohotse akajyavuga ngo Yezu nabikirima he sindajyeyo akagira buroga cyane nyuma nsohotse nibwo nasohotse sinzi umurwaza w'umurwaje musigaho ndarasohoka ndabwira uriya muntu ukomeze ko ati turikubona ko arimo gusamba nibwo nageze mu rugo ntaragera muko nahise ngira ubwa mita mfata moto ndataha ndabyibukane nagiye nambaye akantu kakamini nakenyereho igitenge kuko namugemuriye bwije murabizi mu mujyi munagemura bwije nta kibazo ndi kuvuga ngo ni ndavayo nkomeza mu kazi kanjye nge muri boate nigire mu busambanyi nibyo nabagamo nti ntabwo nirwo nge mu rugo ubwo ndibuze gusiga hari umuntu warutuye hafi mu mujyi ndibuze gusiga ko nagatete nikomereze nashize akamini imbere nuko ndebye ibintu bibaye numva ubwo buranshi ndavuga ngo none buriya ngewe mpfuye ukora ibyaha Venance yako muzi ari umuntu kugiraga umutima ubona ari umuntu mwiza ni igice cyaba kitumije amera kuriya nyuma naje kuganira n'abarwayi bavuga ati Venance yararwaye cyane umubiri uramubabaza tureje tumujyana mu bapfumu nta n'amahirwe yo kwihana yagize byarangiye yagize gute arimbutse numva rero ngize ubwo babukomeye cyo genda byibuka nafashe umwanzuro ndavuga ngo mana niba apfuye ngiye bizagenda ute ndabyibuka icyo gihe nasenze nk'ukwezi ngerageza ngo nkizwe ariko isani yari yakageze kuko n'umupasere ndumva ntago ne nakaryamanye nawe ntabwo igihe cyari cyakageze ndagira nkubwire rero ngo umuntu upfuye agapfira mu byaha abapfuye nabi kuko igihe kirageze ngo abasengera data mukuru na mwuka ngo mbe naba aribo bamusenga abantu bari gukinisha imana imana namwe ngo abantu barankinishije ibuka igihe twasenze ijambo uko twasomye ijambo ikuntu yona yasengiye mu nda y'urufi ngo abantu barasenze bameze nk'abantu bari mu nda y'urufi ndagira nkubwire ko ushobora kuba mu kigeragezo ukamera nk'aho uri mu nda y'urufi ushobora kuba mu byaha nabwo bikagutwikira rwa rugo rw'izingiye yona ari mu nda y'urufi ukamera nk'uri muhengere aho hose imana ikagerageza ikagira gute ikahagukura abantu ngo basenze babwira imana uvuga ngo mana numfasha ukampa amafaranga ukankura muri ubu buzima nzagukorera numfasha ukankura muri ubu bukene ndimo nzagukora nzafasha imfubyi nzafasha abapfakazi numfasha ukankura ahangaha ukankura mu byaha imana ikora ibyo byose iguha agakiza ntiyagarukiriza aho ngaho irangije ikuzana mu nzu yayo ndetse irangije no kuzamura igushyira kuri titire runaka izi saha ugezeho ariko urangije uyitura ubusambanyi uyitura ubugome bw'indengakamere abantu bari kurya imfubyi n'abapfakazi abantu bamaze kugira umutima w'ubugome imana yarambwiye ngo irababaye niyo yagukuye mu nda y'urufi igukura muri Egiputa irakuzamura itanga ingabo nyinshi zirapfa ku bwawe ariko urangije uyitura ubusambanyi uyitura ubusinzi abantu imana yarambwiye ngo mwana wanjye abantu bari kujya ikuzimu abantu bamaze kunyimura kandi bakajya ikuzimu bazi n'imana abantu bakajya guca imiti ngo kugira baba bahanuzi bahanurira abantu bemeza abantu ndagira nkubwire ngo ibyo wagaragaje kuko ari ibyo kwemeza wewe ubwo bigiye kugaruka bikwemeze kandi nutihana uzapfa nurangiza ugere gute uhure n'ubugingo imana mbwiye ngo mbwire abantu ngo ibyari bitwikiriye imana igize gute irabitwikuruye ntiyambwire ngo mugarukire aho mugeze ikuzimu si heza utazahura n'umubabaro wa kabiri urenze uwo wahuye nawe cyane ko uwo muriro ngo uzatwika kubaho iminsi yawe yose yo kubaho rero turacyafite amahirwe kuko wakwihana imana ikakugirira neza twasubije kuvuga ngo narakuzamuye nkuvana muri Egiputa nanga ingabo nyinshi mwibuka w'imana rero ijambo aravuga ngo yewe umwana w'umuntu ni igiki ntagukoreye ni igiki wa mubyeyi washinje imana kwayisabye ngo iguhe urugo ikaruguha ariko umugabo ukaba waramugize imbwa ukayisaba uti mana no mu rubyaro nzagukora ikaruguha ukayisaba uti mana n'ubu icyo gukora runaka uyituye kwizirirwa urukuza abantu bapfumu ndagira ngo nta cyiza cyo mu bapfumu
ntacyo nta na kimwe usibye kukubesha ukaburama amahoro nubwo umunsi byakwemera ntibyamara iminsi ibiri ariko ibyo kwa Yesu byo nibiraramba ariko ibyo kwa Satani agira ngubwire ngo numurama ugira gute utumuka Imana ari kugira neza umva ikimana igushakaho wa mugabo w'urukunyumva wa musore wa mukobwa we va mu byirimo va mu byo byabwenye nta kiza kirimo va mu byaha witumuka w'Imana komeza kurira Imana arambwiye ngo abantu bagiye kujya munda muri yisi murukora mugiye kumera nk'abari munda yisi abantu bagiye gucanganyukirwa abantu bagiye gushaka Imana bitagishoboka ariko bigishoboka wihanira Imana Imana yiteguye kukumvika kubabarira iyo mbabariye bya bindi na bya bindi iracice ku ntebe y'imbabazi wikwihana ngo wikwigirire nabi wikwigira nabi ngo Imana arambwe ngo izamira umugabo agakiza ngo nuni ratinze utangiye kunanirwa urahiye urahirimbira y'Imana n'abantu bayo utwite kuzamfashe tuzatandukanywa n'urupfu ariko akantu gatoya gatumije unanirwa gatumije wumva wakwishakira abandi bagabo gatumije wumva waturubyaro wati bibondo wiya Imana iravuze ngo garukira ugeze ni Imana yo kwizerwa yakuye yona mu nda y'urufi iracyafite amahirwe kugira ngo nawe yongere igaruka ku buzima bwawe yongere guhanda amahirwe irabishoboye urabona iyo mpaye agakiza kumugabo agakiza biyinaniye iyo nkuye muri ibyo byose nararangiye kugeza ku rwego ndyamana n'abashumba urabona intacyo yakora haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka Imana mwije tugirire neza kanze mbagezeho ubwo buhamya mwabantu mwe nimukore Imana mutinya kandi muhinda iki umushitsi iyi vuzi irasohoza umupastoro ntabwo nari muzi mu byukuri nubwa mbere nari mubonye ikintu cyahabaye nabaye aho ndi kwizererera buriya ntaho batarata nabakora Satani hari giye byanga ukaja mu kabaru ugashaka umugabo neza ukamubura wamubona ukabona udashaka mana warakoze kunkura mu byaha mana ndinza amajori kandi ndakwirirwa indye nsambanye nkagura amazi nsambanye nkishuri nsambanye nkagura umwana biswa ruko maze kumanika amaguru mana ngo hayo cyubahiro warakoze Mana yarakoze yakoze ibintu bitandukanye bwari bwo buzima bwanje yari yo mibereho yanjye ariko Imana irandeba rero ngiraho ngaho nibwo bwari bwa 9 byibuka hari mu masaha 5 gutyo zitaruzura nti naraye mu kabare nasinze ariko n'amafaranga nabonye aho rero muri tete niho bamufatiye niho nahoraga mu gogo bagabuza amafaranga warabyukaga ukizerezamo ugahura n'umugabo nawe w'ikigo ryiwarindagiye mukagenda mukaryama nyina kagwa amafaranga uwo munsi nuko ubwo kabubonye amafaranga noneho nibwo bwakeye bumaze gucya ndavuga ni reka nzere ndebe ko ndabyibuka nafashe gakabutura nambaraga kabutura nambaraga ubusa ndashimira se wampaye kwambara nkikwiza yarakoze ndangije ndazenguruka mugiye nkizenguruka banyuze ku mumama wari inshuti yanjye wari ufite botike nakundaga gufatamo ibyo kurya ariho mpahira sinzi ukuntu ninjiyemo nko musuhuze umudamu ndamusuhuza amaze kubuza ni waramutse mama Erika ati waramutse Ivona ntego ati amakuru ni meza none nsanga uwo mugabo ni mwe yicaye yari umugabo ukuze mu by'ukuri mu myaka 50 nindi ndagira nkubwire wikwitesha agaciro imbere nta kiza kiba mu byaho usibye guteramo agaciro nasanze koko kuri ku ijambo ari ukuba uwiteka ibindi nabonye ari ubusa ubwo namusanzemo ndamusuhuza maze kumusuhuza Mary karambwira ati komera ndakomeye ati numva ntabwo nzi ko ari pasteur numva bwiye umugabo wiche ngo pase ngo waruzi neza ko uyu kera yigize gusenga akiri umwana akagwa ati none ubu yigize ndaye mu byukuri Imana igiye gukora ikintu abantu baraceceka njyewe ntabwo yagombaga kunyita indaye ngo ntamusubiza nabi cyane ko umuntu adaku cyane uri ndaye kuburira umushimizo nti ntano wakubwira ngo uri ndaye ariko ibintu by'Imana byo namaze kubona ko ntabwo nge wabishiramo yo ubwenge bw'umuntu niba ufite hangubwiye ngo garukiriza ushyira umupira hasi itagutwikurura ukatakira mu nda y'urufi bigaragara nk'isi kandi nta mana iri bukumbi ntabwo nigize musubiza nabi cyangwa mutuke kandi mu mapenera muhahiraga nkageza mu 50-30 muhahira anyubaha nta kibazo ariko uwo munsi yavuze ati pase uyu wari uzi ko yabaye indaya kandi kera yari igeze gusenga kiri umwana n'ubu yabaye indaya undi ikintu yasubije yaravuze ngo yo ngo ngo igikorwa ngo ngwino nsuhuze ndabyibuka uko ni kubivuga niko byagenze n'abajya bajyana n'ababizi babitera komantari bakabivuga uko bitari ariko uko ni kubivugira imbere ya kamera n'abazanyumva nuko byagenze nta mahimbya arimo ndangije Njye nundi sari pasere namusuhuje nunda mfite ubwoba mera nk'uri inyuma kuko nubahaga abantu b'Imana ikumva ngo umuntu ni pasere numvise ko ari ukundi kunundi agenda ndamwegera ndamusuhuza mu cyubahiro mera nk'umwitaje nko nkumva ari kunsuhuza nkanda mu nugu mbese nyiyegereza nkuko ati yo ati gikobwa ati cara ndicara nicara impande ze maze kuyicara aravuga ati mubyeyi ati hereza umuntu cyo kunywa nubira ko numvise ari pasere mu byukuri sinajyaga nka fanta mu buzima niyo nabaga nabyaye nanywaga primusi nkumva ni byo buzima
icyo gihe nabwo nagatangiye kujya nywa musteri icyo gihe musteri primus yo zari zigezwe mu gihe cy'uburaya bwacu icyo gihe primus na misinyi zo twankoga musteri neza ari zakaje ndangije arambira ngo icara amaze kwicara ntinya kuvuga ngo ntabwo ndanywa numva muri ngewe ngize isoni numva nubashe nk'umushumba yafantanywa ntabishaka kuko ngize sinanywa gafanta uko byagenda kose ndabyikwa mfite umukwaga ubu imyaka 20 mfite numwana w'imyaka 18 w'umuhungu imfura n'umukwaga afite 20 umukurikira afite 17 nyigize kubaganiza mbwene ko si yari ko ndeba uzana amanota mabi n'umuhungu wanje wa kabiri kuki ndeba ukuzana amanota mabi arangije arambira ati ro mama impamvu uzana amanota aturabona ko Vanessa uko byagenda kose wamubyaye utarangura umugi rwinshi mu byaru utarangwa inzoga urabona ko aragerageza agira amanota meza ariko ngiye wibuke ko wanyunyije urumogi unyonsa inzoga nibyo bintu wampaye urugero ngo ubwo bwenge mbukure he ahubwo ujye unsengera Imana izagaruka ku bwenge bwe ubona ubwenge bwe ari bukeye ubwo nta kindi cyatebe byose n'ubwo businzi n'ubwo buzima nabagamo ariko uwo munsi Imana igiye kuza njya ngubwira ngo umunsi Imana izaza yamaze kugushira mu nda y'urufi nta jambo uzaba ugifite ndagira ngubwira ngo iyo menya iraheruka ntabwo ibanza iraheruka uzavuga ngo iyo menya ariko bitagishoboka uwo munsi naracecetse sinari nzi numva sinshaka kumusubiza yafanta kuko barayizanye nta nubwo nayimaze narayinyweye nkanywa nk'uyiciramo nyimisigamo mu minota itarenze 10 twicaranye abonye uwo mama sinzi ukuntu yasohotse gato yari umumama nawe warukijwe byizabivamo atangira kujya mu bayehova mu yehova nabwo ukabona ntarimo none wari umuntu uraho wacanganyukiwe bona nawe nta gahunda ndangije nibwo yasohotse agisohoka itafata telefone yanjye vuba ahita afishyiramo nimero arangije abaribi amaze kwibipa nibwo yambwiye ngo ndaza kuguhamagara wa mumama akinjira ahita amusezeraho vuba vuba aramubwira ati rero ati ndagiye ati turaza kuvugana ati naringeze hano ku rurembo ati nenzanye raporo ati nsubiyeho naringeze hano ntayirangije muri kubyumva ahantu mugeze abantu b'Imana pasiteri muzima ugasanga ari umusambanye umuntu ukora Imana umutekano ugasanga ni umusambanye umuntu ngo ni umurimbyi ugasanga ni umusambanye umuntu ngo ni umukirisitu ugasanga ni umusambanye umunyamasengesho ugasanga ni umusambanye abantu bari kuvuga ubutumwa ari abasambanye ari abasinzi ndagira nkubwire nasomye ijambo rirambwira ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpamwe nawe ngarika amaherezo nzabishyira ku mugaragaro maso yawe birebe abantu ntabwo bagitinya Imana basi umuntu w'umushumba yaraje ngo yarazanye raporo namaze no gukizwa banganije ukuri yarazanye raporo numva ntinya Imana nubumbwiraga Imana ntiwiteka nubona ngiye kunanirwa uzanyibutsa urukundo kandi wanyemera ubugingo uzanabume nasanze uri Imana itinyitse kuko ibyo byose byanyuze mu maso yanjye nakijijwe mbizi arangije nibwo yagiye hashize umwanya ndavuga nsigara nibaza sura n'umupaseri nta mupaseri waza kwicara muri tete nta uko mbizi nzi ko barokure bihaga gakiro ntabwo ari we cyo koza ashara kuba hari muri babandi numvaga babesikoro birashoboka kari impamvu bamwitiriye iryo zina ariko mu byukuri yari paseri ari umushumba tari na paseri yari umushumba ufite titira y'ubushumba yambaye n'umusaraba ariko ikintu cyatumije ntinya Imana hashize umwanya umwanya ushize nibwo nagiye kumva numva ramumaga bibaye mu masasi tati none ko ndeba uturanye n'uwo mubyeyi kandi ko mubyeyi ari uwo mu rugo ati ndanyurahe kugira ngo ari wawe he hari igihe ureba ukavuga uti Imana tibura si byaca henga Imana umva ndagira nkubwire ngo intebe y'icyubahiro yicaranye n'igisu yagusuzuguza amafaranga so nzi Imana yagwo kora zishyizemo inshoreke yagusuzuguza mu munota zero kibona iyo mvuye kuvuga ngo yewe mwana w'umuntu ni iki kintagukoreye kubyo wanyitura gusambana wanyitura ubugome ukabona abantu kumva ni nkama by'intagi nta cyubahiro ugiye Imana n'abantu bayo bamaze kubafata nk'abatari abantu ndagira nkubwire ngo ugarukira ugeze kuko ntacyo washinja Imana nta kitagukoreye warayisabyira kumvira urahita cyuri mu nda y'urufira kumvira igukura mu maboko ya farao igukura muri Egiputa irakumvira irangira bwite ubwo muhaye agakiza ntabwo namugarukiriza kamuha imodoka none imodoka uri kuyisambaniramo uri guparika mu mavene ugasambana hayiwe se vine gre ndagira ngo nkubwire ngo nutagarukira aho ugeze iyo modoka wagize ubusambanyi wagize shambure munsi umwe ni nayo izakwihambira ariko ni wemerera Imana Imana iracyafite imbabazi Imana yo mu ijuru ishimwe arangije rero nibwo yamamaga ati ndagera iwawe gute Imana yishakiraga inzira bivuga ngo nakwandagara bigenze ute ukumva ngo bya ntago Imana yabura inzira ibicishamo uzandagara imbere y'abana bawe wa musaza ungana gutyo imbere y'abantu uzandagara wa musore wabwira umugore kumukunda ukamukisha izindi cyoreke imbere y'abantu imbere y'umuryango nasanze cyangwa kirari cyo kwandagara n'ubu nubwo mbivuga usibye Yesu wambatuye akambwira ati ntabwo naguhamagaraye kwicara nakurinze kwicwa n'abadayimoni nakurinze kujya ikuzimu kugira ngo uzankorere nakurinze kugwayo nta rwitwazo nshize imbere yawe kandi nababwiye ukuntu yanteje amahembe n'ubu ngiye gupfa nsanga iyi Imana rero n'umugabo wanjye arabizi yarabyemeye nabwiye ni wa mugabo we bari no kunsezaho bwira ati dore ujyanye umukozi w'Imana
utazibesha ukanga kavuga ubutumwa Imana ikagucishaho agasigara ari gukorera Imana yarabyemeye nta rwitwazo tubyumvikana nabwo agasigara ari kunsengera ati Imana umufashe ubu naramaramaje ntacyo ngiramira kuko nigenda kuri abadayimoni bakoreye ku mugaragaro kandi nta soni nari mfite ubisoni nari mfite zari zibya zisigaye nizo kwamamaza Yesu rangije mu pasiteri abarampamagaye ndabwiye nti sinzi ukuntu uri buhagere rangije atereka mbengeze kuri stasiyo noneho aterano ndaba nicaye gatoya ahantu nkuri bamaze gukuka batagitinya gutinyuka umuntu muzima Imana yagiriye neza ikagomba kugira gutinyuka ukinjira mu nzu y'indaya ugakuramo ipantaro ariko ndagira nkubwire ngo hari uzasenga bitagishoboka Imana itashaka no kumva ijwi ryawe buriya hari umugabo nigize kwiba amafaranga niba amafaranga menshi ndabyibuka maze kumwiba ndabyibuka yapfukamye imbere y'igitanda hari mu gitondo twaye mu kabare nasinze ndabyuka ndamusaka amafaranga yose ndayikorera ndayabika maze kuyabika yararyamye iwanjye rangije gikora mu pantaro mbona abaye nk'umuntu ukubiswe n'inkuba mbona gahinda karamufashe ngiye kubona mbona apfukamye imbere y'igitanda nari umugome si byose uwangiriye neza nawe hano ubugome bwawe Yesu ni umubyeyi agutegeye amaboko kugira ngo akubabarire rangije cyakora mbona arapfukamye atayiga mana we ati warambwiye nanga kumva ati niwe nimbabarira mbabarira mbabarira batamfunga mbabarira amafaranga yabizi ko arayo kwishyura kredi mbabarira nta kuntu nabibwira umugore mbabarira ukoresha uyu mubyeyi mbabarira ukoresha uyu mukobwa ansubiza amafaranga yanjye avuga amagambo menshi naramubwiye nimva rero wisengera mu nzu yanjye ndabyibukana no kubisa urushi umuntu nyine wageze mu nda ntazi n'imbaraga bafite uba waza zengeye nabo wararangiye nta n'agaciro ubugifite iri ntako burya ntako nabonye ku mugabo w'umusambanyi ntako nabonye ku mugore w'umusambanyi ntako nabonye ku mukobwa kumusore ntako nabonye umusore bwishwe n'urumogi bamuhamba n'irivaraga akatera mu ndaya bikarangira yarabaye nk'ikirimarima yirirwa nk'urumogi ahubwo yarabaye umukozi w'indaya nasanze kuba uteka ari bwo bwenge ibindi ni ubusa rangije bamukubisa urushi ni soka busengero wanjye si mu rusengero nanjye rusengero uba ndahaza ariko nta mahirwe yo kurugeramo mfite ati mbabarira yaraya kredi mbabarira twari tugiye kuyishyura mu rwego mbabarira bwo ndabwira intamba bazi zibamujya kwa muganga mukubita urundi rushi byasabye ahise agira ubwoba ahubwo arahamuka arasohoka kubera ko indato turi ibikuke niyo kunani ufite andi maboko wiyambaza mugakubita nyine ningegera nuko biba bimeze arangije asohoka ahubwo n'ipantaro yambariye mu muryango mbona agiye yikorera amaboko ari kurira mu by'ukuri yarenze avuga ngo mama warambwiye iyo yumva mbere ibyo byose byagombaga kumubaho mwabagabo mushyize akaga mu bagore banyu mukamuteje akaga urugo rwawe bakaba barawusize ku isoko ukabibona ukaba imodoka yaragiye ubutunzi wamaze kumarira mu ndaya ariko uranakomeje no kugarukira aho ugeze ntibyemera uteje umugore igihombo wateje abana inzara ndagira ngo ubwire ngo nitihana Imana iraje iribasiye nta kitagukoreye iraje mu nda y'urusengeromo ubure ntiwakwitaba ariko haracyari imbabazi haracyari ibyiringiro ko wemera Imana yakugirira neza yambwiye ngo iratwikuruye ababikora mu rwinshi iratwikuruye ihereye ku musore ihereye ku mukobwa ihereye ku mugabo ihereye ku mugore ku bakecuru n'abasaza ndagira nkubwire ngo uko waba uri kose utubaho Uwiteka Imana iragutwikuruye wa mukobwa ubusambanyi wowe bwarakwishe uri igicuru tumushumba yaje kwandagariza iwanjye mu pasitore muzima kazi kamwanika muri fetisi kamubona abanyamakuru ba radio Musanze bitangaza ati muri fetisi bafatiwe mu pasitore Imana yaramubwiye ngo nzakwandagaza abanyamakuru bazabivuga uzaca ku maradiyo isi yose izamenya ko ego Uwiteka ahubwo nyibuke bahanuzi ntibamuhanuriye baho nanyuze mu midugudu bagiye bambwira ibintu Imana yamubwiraga yaramubwiye ngo isi yose izamenya ko wasambanye kandi nzaguhana kugeza ubwo uzamenya ko abantu uzaba icyigisho cy'abandi kubera ko wanze kunyumvira none se mu by'ukuri isi yose mu kubona itabimenya iyi Imana mu rukundo ikinishwa ntabwo ikinishwa ibyo ivuze irabisohoza ibyo yakubwiye kera yaragusohoye mu nzozi urinangira yagiye kwereka ibimenyetso yagiye gushyira no mu duhano twatangiye ko wagaruka uranga ariko izanye icya simusiga arangije rero nibwo yibajije ati none ndagera iwawe gute Imana imushakiye ubugeragere iwanjye ibi bintu yombi tekeje ngira ubwanga bw'ina Imana umwe ko gukora nk'undi mushitsi kandi njye cyane ko nta n'ikiza nabonye mu byaha Yesu yaranshyigikiye azananshyigikira yakoze ibintu bikomeye yambwiye ko azampa ubugingo kandi n'ubu gihagazeho nabwe ko najye ndambwiye ngo mwana wanjye genda urangurure ugende ubwire umukozi wanjye ugende ukorere kuri Zaburi nshya ugende urangurure ubwire isi yose ko ni Imana itwikuriye umuntu wese wanze kuva mu byaha akabikorera nkana abantu bagwije ubwicanyi abantu bafite amoko abantu bafite ibintu mu mitima yabo ndagira nkubwire ngo nutihana Imana izaguhana wa mukobwa we niwe narindiho
nyumvisha umutima mbwira ngo hari abakobwa wakuyemo amadurangije urayiyongeza ubwa nyuma aho yari igiye kukwicara avuga ati mana mbabarira sinzongera ariko uranze unakuyemo mada iyi mana yivuze hari umudamu namaze gukizwa tuba inshuti yakuragamo inda buri munsi rimwe n'ubu ngiye kumusura nsanga yakuyemo inda none nsanze yakuyemo inda ikintu cyambayeho nanjye nabwo ngiye muri koma arambwira ati rero genda ngo urutunini nawe yakuyemo inda yanga kuva mu binini ari kunyuma simbizi simbizi sinda ni binini ngo byitwa ngo bari sositeka ntibari biki ngiye nta nubwo nari mbizi ati genda aha n'aha kubera ko tutuye mu murenge ati wambuka umupaka ngo uri binini icyo gihe nari umukirisitu narakijwe ariko ari inshuti yanjye magara ari umudamu w'indayira ariko ifite akabare nyine imeze neza ati ni inshuti yanjye mba urugero ngo uri binini ndarembye ngiye ngira ngo ni binini bizima nambuka umupaka penzi ngo ni binini bizima ngiye kuzana ndagenda ni meza sitoteke barazinkubise ariko ngeze mu nzira yicaye mu modoka yiriyereko ngiye kubona mbona bise mbona ibintu bidasanzwe ngo mbona kuri wa mudamu mbona wuzuye abantu benshi abantu bahuruye ku rwego rudasanzwe nini nsanze abantu bahuruye mbonye ngo abantu bahuruye ngo mbona abantu bari kurira mbona n'abana be bari kurira nini ari kakayereko agahita agasubirayo sinamenya ibyari byo nini ahubwo kumba ari kumpamagara ngo ninsubireyo sinamenya ibyari byo ndakomeza bya bindi ndabizana rero naho mu kuhaza mpageze nsanga yicaye hejuru y'akadobo abanyi bene nyina baje bayana bo bari kurira nzanye ibinini ikintu cyambayeho kikomeye numva mwene nyirango ivo ngo ni wowe kuriyemo ngo mama samirinda ngo ni wowe kuriyemo mama samirinda ndavuga isi njye nakuyemo inda ngiye ngo none ubwo mutamuhereza bya binini sinenze ibyari byo ngo reba ibiri kumubaho ndebye nsanga yicaye ku kidobo umwana yaguye mu ndobo ayicaye hejuru umwana yamaze gupfa ahubwo iya nyuma yagize gute iya nyuma yanze kuvamo noneho numva ngize umwana avuga inyuma n'ibindi bimbaye nk'umuntu w'umukirisitu ubu urabyumva aragira ngo uti nsanga ngo bagerageje kumukuramo iya nyuma biranga arangije ariko ubwo ngo afite mwene nyina usanga yaramubwiye ngo nutihana imana izaguhana dore umaze gukuramo inda zitandukanye ariko imana igiye kuguhana ariko icyo gihe imana imukiza kuko ibyo bintu yabonye biranduza ubuhamya bwanjye nibwo nagiye nihugikana mu kindi cyuma none umva ahubwo bari kuvuga ko ari nanjye bayimukuriyemo cyane ko yabonye ko nzanye ibinini nta kundi kuntu ubwo ibyo binini yarantumye yari yayikuyemo yanga kuvamo none ngo yarantumye ibindi abihunge ntazi ibyo ari byo nsanga aryamye mu buriri agaramye sinamenya ibyo ari byo imana yaramubwiye ngo nzakwica uko byagenda kose yaranze kumva nibwo ibyo bintu byabaye ubwo mpageze njya mu cyumba mbwira imana ni imana ntabwo ibintu mu by'ukuri urabizi ko nari ntabizi nari nzi iyo bijya n'iyo bigana ikintu ngusabye unyumvira kuko wambwiye ngo uzankoresha sinshaka ibintu byangiriza ubuhamya bwanjye mbabariye umuntu mukize ku bwanjye hatinze aho ngaho imana yamukije kugira ngo ntagibweho igitutsi ko inda ari njye wayimukuriyemo cyane ko n'inka z'ibintu ntazi nyine aho ngaho rero imana irambwira ngo nubwo ntabwo umutima wigize wihana nanze ko namukije ku bwawe ariko nzamuhana kugeza ubwo azababara kandi ntiyigeze abara muzima ariko azababara kurushaho ndagira ngo ubwire ngo wa mukobwa we wehe uzanyumva wehe urukumva nkurikiye ndagira ngo ubwire ngo nutihana imana izaguhana kandi ureba nabi izakwica n'ubugingo buburi hashize iminsi umwaka urashira wa kabiri washira uwa gatatu yari umuntu ufite amafaranga afite akabare yinjiza abagana ibintu byose imana imukora ku bwenge imuteza gucuruza urumogi imaze kumuteza gucuruza urumogi ubu ngubu aheze inageragere ndabyibuka bamufunze 2019 barangije mukatira ngo agateganyo kugeza na n'uyu munsi azize icyo cyaha ntabwo araburana aracyarimo nawe imana irambwiye ngo aho wakuriyemo amada n'abagore bari gukuramo amada ntabwo bakira ngo barabyaye ibibondo bari kubimiga ndagira nkubwire ngo uri umwicanyi imana neza ntabwo izakubabarira ariko ukimara kumva ibi byose imana yiteguye kukubabarira twese twakoze ibyo byaha ariko tumenyeje ko ari bibi twihanye imana iratubabarira rero imana iguhe kwihana ikurinde ubwo busambanyi buvemo ikindi ikurinde no kwica kuko ubwo ni ubwicanyi bw'indengakamere imana ibyo yavuze yarabisohoje yamurokoye icyo gihe kuberanye irabisoza nyine aho ngaho simatinze nta kitakweretse ntikiza n'ikibi n'uyu munsi irongeye yaravuze kuri wowe nutihana uzarimbuka kandi nutihana niyo uzashaka urugo ntuzabyara nukomeza kwica abana warashatse warabyaye nabo ufite uzababura icyiza ni uko wagarukira aho ugeze ubwo rero nyine aho ngaho ntagira ngo ngo imana irandagaza kandi imana yica nabi nibwo umupasiteri yamumagaye acunguze uburyo umwete arangije arambwira ati ndahantu bita kuri sitasiyo ngo uri ntuhansange
ndabyibuka narahingiye maze kuhingira nsanga ari mutubare twa feke byukuri yuri ndayarye guhagaciro ko kuba indaya imbobo biterwa ntago rwo rwanyirwa rugumba ibobo ni narishize mu kindi kiciro sohokereye kwa nyanja njya mu mabo atakomeye ngigoma nkora iki nuko nyine ari hagace ko nasanze ntagaciro k'ibyaha cyo koza tuba twuburi umuntu abafite karite ye ubwo karite yanjye nyine ntabwo ari yo kuba mayibobo ako kabare nasanze yicemo mu byukuri buri iyo umaze gukora ibyaha nubwenge bwawe buragenda n'icyubahiro cyawe ko byagenda kose satana agerageza kukikwambura ndavuga nuko byagenda kose agiye bavuze ni pasteur habwo yari pasteur bitanumba katari pasteur mu byukuri nemeye kari pasteur baje kumukura iwanje kuko muvandimwe ngira umuvandimwe rwo wansengiye kugira ngo ngizwe ari imbara muri korari ngabire yari umuntu wanje tuvindimwe hararirimbaga raho ngaho nukuvuga ngo nari inkore y'uburayi hantu nakuriye bari banze ubwo rero no kugira nemere koko kari pasteur nuko baje kumukura iwanje ndangije ntatinza aho ngaho musanga umwe ndabwiye ningurira inzoga yanga kuyingurira uko yanga kuyingurira numvaga mfite umujinya udasanzwe kandi nawo n'Imana iri kugenda inyicira mukasi nari nasenze sinanywe urumogi buri iyo nashaka gukora amabi nitwikizaga urumogi nkitwikiza inzoga kugira ngo nkore ibintu nta santime nta kindi kintu ndebyeho ariko ndabyibuka yanguriye fanta ndabwira ntingura inzoga arabyanga umutima nkagera avuga ariko ubungubu kagiye gusambana no kunywa inzoga ariko ubona ikintu gikomeye cyane kiruta ikindi ari iki numva muri njye mfite umujinya n'umubabaro izuba ndagira ngo utangarize wowe uri kumurikira imana iyo yavuze ikintu imana izi isaha iri kukubwira iri kukuburira yarambwiye ngo umwana wanjye genda wambare urusaku bwa benshi nanjye ubu nanjye nemeye nko kubambwa pawulo navuze ngo namaze kumera nk'ibisuka ku gicaniro ibisigaye mbikira ikamba ry'ubugingo njyewe namaze kumera nk'ibisuka ku gicaniro ntacyo nyiramira satani naramukorera nsambanyiriza ku gasi bansaba amazungu abayirabura bapfuye bahagaze ntacyo n'ubundi nyiramira umumaro usigaye ni uwo gukorera imana nambaye ubusaku bwawe mfite abana ejo bundi ndabandi gushingira byo simbirebaho icyo ndebaho ni uko nawe kora ubugingo bwawe imana ikazamu ubugingo tuse ikazaburaganwa nawe nicyo nkwifurije kuba nambaye ubusa imbere yawe nkakubwira ibyo byose ntarebye kumwe ntarebye kubana ntarebye nk'ejo nzagira abakora ibi byose bazabireba nkambara ubusa kugira ngo ubugingo bwawe burokoke imana ikaba yaramfashe ikanteza amahembe hejuru yawe nkaba ndi kubwiriza basisize riyeni na n'ubusa ntabwo ndakira ubu nasize agahinja igihe nzibu ndasanga kanarize sindagahana amata nkemera nkandagara warangiza ukabyumva ukabyirenza ugakomeza ugakora ibyaha gukaraba imbere imana izaguhana niwihana hari imbabazi ndangije rero nibwo izuba ryari riri kuva ryinshi ngiye kubona arambwiye ati mwana ndagera iwawe gute ko ndeba uriya muryango uriya mudamu uri kubona kuri imbere kugira ngo ngerewe ndahagera gute ko ntashaka akamenya ko nageze iwawe rero imana yamushakiye uburyo agera iwanjye kuko imana yamaze kumukura amaboko yari yamaze gusohoza ibyo yavuze abahanuzi barahanuye bigeze aho yayoboraga hose nta muhanuzi wemeye guhanura nta muhanuzi wemeye gusenga ubutayu yari yarabihagaritse kugira ngo batazongera kumuhanurira umwuka w'imana yari amaze kuzimya ariko nagira nkubwira ngo ntabwo umwuka w'imana wawe uzimya nta nubwo imana izaceceka kuvugana nawe n'uyu munsi yanze guceceka kugira ngo ugarukire aho ugeze arangije nibwo twambutse nibwo nagiye kubona mbona haje umuyaga mwinshi mu izuba rikomeye nta ryarindi twatangiye ririho ndabona imana yaduhaye agahenge imana ishimwe hatangiye kuza akayaga rangije muri iryo zuba mbona hajemo umuyaga mwinshi cyane ubu nibwo nagiye mbyimejinye maze gukizwa kuko nakijwe 2012 numva ibyo byarabaye gutyo muri bibiri aho ngaho ntabwo mbyibuka mbona umuyaga uraje mwinshi wa muyaga mbona hajemo akantu gakubye nk'imvura gatoya kakubye noneho hazamo n'akavura ubwo wamuyaga urebe ukuntu imana ari igitangaza kubera ko yibazaga ngo aragera iwanjye gutya kandi imana yamaze gusohoza ibyo yavuze kuri we ntuvuge ngo imana we yabwiye Nebukadinezari ati nzakujyana mu ishyamba umunsi umurisha ariko ko ndi umwami nzajya mu ishyamba nzaba ndi umusazi aba bodigadi banjye se bazaba bari kujya njye mu ishyamba ntabwo imana wayishyiramo imibare imana ifite imibare irenze niyo bumbye ubwenge bwawe nibikubwiye ngo garuka ukuri ubwo bugoma aho ngaho kure kuri guhekenya amenyo kwirirwa ugambanira abandi mu murimo usenya abandi imana yaguhaye impano ubona ntiguhagije uragenda uja mu barangi barakongerera none nukuri guri gusamba nabaye nk'igikuke ayiwe garukira aho ugeze umuntu w'imana garukira aho ugeze imana iragukunda shaka urokora ubugingo bwawe abantu muri guhanura ngo iravuze itavuze mufite ibibazo imana iraje mwamaze kwanduza abantu ubusambanyi mu kwashyira ibiganza byanduye mwamaze guhumanya itorero mwamaze guhumanya abantu ndagira nkubwire ngo imana iraje ntushaka usaba imana imbabazi uce bugufi arangije rero nibwo wamuyaga koko wemeje uri kumva ntabwo yari gukomeza gufungura mu muyaga wamuyaga kwari ukugira ngo afunge arangije iyo gikahurugi noneho haza akavura gakeya nk'izuba rimera nk'aho rizimye nibwo nasohotse arambwira ati sohoka undebere ko
n'amayirike yafunze ndebye nsanga wamuyaga koko kuri kuno kubitaga yafunze nibwo twa yahise soka arahaguruka twataruka guko muze abantu bazi nk'umutubu abantu benshi barawuzi kuno ugenda utaruka nuko twambukaga twasohotse twiruka dutaruka nawe narukaho yari umugabo munini uri mu biro mwijana na ariko utagira ubwenge wamaze kwandurira mu nzu y'Imana no guhumanya abantu bayo nawe akajya taruka nawe akajya taruka mu gihe ari gutaruka nibwo twaje twiruka bandirutse twatwikubise mu nzu wanje tumaze kwikubita ho simpatinze twaganiye umunota nabwi ni none wangurira inzoga arambira ati hoya kuko ubundi impamvu ndazi koresha ibiyobyabwenge kugira ngo ukore ibintu utazi ukore ibintu bitakurimo ukore ibintu nyine nk'umwuga ariko bitakurimo impamvu biba bisanga wiyahuze niyo mpamvu ubumva n'umuntu wanamwica cyane ko nta bushake ubifitemo arabyanga byanze ndababara mu buzima numva ndabaye ndavuga se ubundi yanze kungura inzoga turicara ambye ati rero mpakaribu ndi kwihuta ati hari ibyo ndimo ngwe karibu ndangije muhakaribu mu cyumba amaze kumuhakaribu mu cyumba arinjira kuba mvuze ibi byose nukugira ngo wumve umve ko Imana nta santime ntabwo yarebye ko yari mwarimu uri kugira ngo ugere ku bushumba biba byoroshye hera ku Kristo ka umunyamasengesho tari nk'ubu bari kwiyimika abandi bakabugura abandi bakiyeranje bakabona bituyemo mbere ho amanzaga kubukorera warasengaga wava mu gusengura umukirisi tukajya umunyamasengesho wava ukamuvuga butumwa w'umuhamagaro nk'uko nguko turimo wabuva mukaba mwarimu wabuva ukaba pasteri kugira ngo ugere ku bushumba rero byabaga ari ibintu bikomeye ntari nk'abantu bari gutekanika bari gushaka ibintu bya pirate umva mbere byabaga bikomeye ntago Imana ibyo yabirebye wageze yagiye kugeraho nta murimo yakoze yari yarakoze yari yaravuniye abantu hari abantu yabwirije ijambo ry'Imana hari uwanganije ambwira ati uramupatse yari umudiverazi kubwiriza yari yarize ikibwiriza yari azi kubwiriza Imana ntayabirebyeho yahaye agaciro ko yamwisuzuguye igasuzuguza n'itorero n'abantu bayo rangije rero nibwo twiyageze mu nzu arambwira ati rero mpakaribu mu cyumba ndi kwihuta niho koko yari indaya yakutse mu by'ukuri naryamanye n'abagabo batandukanye yari umugabo ugifite ikinyabupfura ntiyageze iwawe ntashobora gukuramo utari wakuramo nta nubwo ushobora kurikira mu buriri utarabujyamo hari igihe muzakubona afite ubwoba undi akanakubwira ati sindakura mu rwose umbabarire ukabona ari gutitira kubera iki agiye mu bintu atamenyeye ukabona afite ubwoba undi yakuramo ukabona ari kwihisha mu kiringiti undi twageze mu cyumba ndi imbere y'Imana isumba byose niba ndi kubesha ntizampa ubugingo sinzagera ngiye gutaha mu ruhengeri mu kanya singere y'amahoro ndi kuvuga ibintu byabaye sindi gusebya sindi guharabika ni kugira ngo ugarukire aho ugeze kwageze mu cyumba ngewe yinjira na kandi nirazi kuramo kumukeka we ubwe ise yinjira vuba iri yambaye costume nk'umupasteri n'umusaraba yari ufite ku ikote ndagira nkubwira ngo Imana irababaye arangije yakwema imyenda vuba vuba nkuriwe ya myenda arayimpereza nyishira ku meza yari iriho mare nyishira hejuru Imana kuyishira hejuru ya mare maze kuyishiraho nanjye nkuramo imyenda yose nkuko nagomba kuyikuramo nkuramo umupira w'ijuru nkuramo isutiye ibintu byose ni nambaye agakabutura uwo munsi ka poshi bombe ka gisirikare sinzabyibagirwa mu gihe maze gufungura resani ndi kwimanura ndi gukuramo ijwi rirambwira ngo umva nkubwire fata iyo myenda ufata iyo myenda ye nurangiza nturarane nawe ahubwo usohoke umufungirane ngubwo agaramye ku gitanda na buki byose yakuyemo ategereje usherikaza akaryama ariko wamana arangije nanjye ibintu byambaye ntabwo mbizi Imana ni idukonto nta kindi kintu warenzaho uko nabyumvise niko nabikoze nahise nindi ryo ngo fata imyenda nurangiza uyisohore nurangiza umufungirane imyenda narayifashe ndangije ndasohoka mpita mufungirana ubwo araryamye we ndagira mubwira ngo ibintu byamubayeho yabaye nyine nk'inda yabaye nk'umuntu uri mu nda y'urufi atagishoboye gutaka niwe yari gutaka Imana ntiyari kumwumvira kuko iyo menya iraheruka arangije nibwo ya myenda nayifashe ngiyana mu kindi cyumba ndayisaka nyisase nsanga 75,000 n'undi telefone tubiri dutoye umujinya uranyica ndavuga si nibi iyi ngegera nuko nindi kuvuga uri ngegera yari rani 2,500 ubusaye ni mufaranga ariko umujinya uramfata numva mbuze amahoro ya myenda nayifatanye ijana ku yindi ndaya ndagenda nyibisha mu yindi nzu y'indaya numva nta mahoro nabwo impaye nyishiramo nyishire mu cyumba yishiramo kandi mu nzu iwanjye ntacyo nundi yari kuntwara kwibika mu kindi cyumba nkanafunga nyigeje muri cya cyumba ndagaruka wagiraga ngo mu nzu nta n'imbe birimo ndagira nkubwira ngo umunsi Imana yakwiyeretse iko izaguhana ntabwo ngiye muri detaye ngo yaguca akaguru cyangwa ngo yakwica ngo yo ifite inzira izacamo ntabwo Imana nayishe aho naba nkubeshe ariko uko izaza kose wumve ko izaza amagambo yari yashize ivuga we ninamenye ibyo yatekerezaga wagiraga ngo iyo nzu nta n'imbe birimo narafunguye nabimazemo nk'imbe tingaye n'uwo mugore pesi nigize mbimubwira
ahubwo naramufunguriye nsanga aregetse ku muryango yahise soka vuba vuba ngo yaranguye ari umugabo munini cyane ikintu yitabaje Brazil abore kwa mutanze urugero nari mfite umutuko w'ishuti yanjye ufite tayinoya nk'iya Brazil noneho arakabuki yajyaga yambara geze iwanjye ako kabuki kubera karimo stirege niko ne naramanitse aho ku musumari ndarangije kuri ko yari umugabo munini w'ibiro mwijana na niko yamba yakihatama urumva nti kara ku muntu muto kabaye nka gakariso ubwo kwinda yari umugabo w'imbigeza ha niko yasohotse yambaye nta sengeri usibye ako kabuki kameze nk'ikariso arangije ndabyibuka yaraje ahita yicara mu ntebe arangije amagambo yashize ivuga ahita yunama mu ntebe Amerika nta kumvugisha nta kumbaza ngo bimeze ute Amerika y'iminota 20 ntabasha kugera gute ntabasha kuvugana nawe ameze urya gutya arangije ngewe ndi kubyibuka ni ngewe mwisangiye ndavuga nti ariko ubundi ubyingegera ndayifashye ndayikorera iki nibuka ko Imana yambabariye nta rubanza icyo gihe nabaga mu byaha umugabo wese ko yazaga meze kose nabaga ndi mu kazi kanjye ni narakutse nanjye ni nibonye utyo ubu Yesu yarambabariye uko nabimwitaga nta rurwango nanjye nabazimwe baranyuzuye ariko Yesu yarambohoye nta nubwo natinyuka kubivuga no mu kanwa kanjye Imana yakoze ikinyuranye ndangije ndamubwira inkuru nkagenda mushingura utoki mu gutwi kuko ibyo Imana yavuze byose barabimbiye maze gukizwa nanabwirije ubutumwa bwanyu yayoboye henshi bambwira uko byagenze ukuntu yageze ubwo atera amada agatera umuko bakore bapfakaza akababuza amahoro ibintu birakomera kwe naho bigize kumufatira arangije aca mu idirisha ariruka ibintu birakomera bagashaka kumuhagarika ubundi bakavuga ati wenda reka turebe agera ubwo atera n'umukobwa w'ikimara inda w'ahantu mu kinigi udafite ubwenge icyo kimara ntabwo yari umukobwa utuzuye neza kajya avuga ngo ni pasteri wa neye n'abandi batari koko ngo agiye kubyara umwana byara umwana wifotoye magara ifoto ava mu nda ariyo mugabo sinibwo mvuze izina rye sindivuze arangije abantu bati none kuri mwana yavutse Musa ngo uruko babigenze barabimwamika birangira urumva yari amaze kuba kabarore nta gaciro yaragiye Imana ahubwo ntako yarakiha ubwo nagiye mukora guki ni none biragenda gute nshaka amafaranga arambira ati nta amafaranga mfite nayo si warabye mu pano nti atewe nayo tuzi ko bigiye kugenda nasabye Imana imbabazi n'Imana izambabarire cyane ko nari ndi mu buyobe nta rubanze nge nicira kuko Yesu yarambabariye cyane ko ntamufashe ku nguvu nta ni wowe nyisangiye iwanjye arangije nibwo namujiraga intoki mutwe biragenda gutarambwira ati none ngufashe ikintu ngenda ashaka ko umpereza 200,000 ati 200 siko nawe nabona ni oya niyo nshaka arangije kuko ntiyavugaga ati ntayo nabona none ngufashe iki ati kiretse n'umwe igihe cyo kuzayaguha ubwo ntiyambazaga ngo nayiki amagambo yari yashize ivuga Imana yamutwikura nk'uko nawe ugiye kugutwikura n'utagarukira aho ugeze arangije arambwira ati ndamubwira inyumva rero ngo ikintu ngiye kugufasha ngiye kuza mu rupapuro wandike ko ngewe runaka na ngewe runaka nemeye ko kwamubwira n'ibyo aravuga iyo Imana yagukuyeho amaboko ibintu biba byakurangiranye undi muntu ntiwe wandika ko ngiye n'uyu runaka navuga n'izina rye uvuge yuko ko waje wanjye ukanyura amafaranga arari muri mare nahembwe muri kopera nkabugarutse uzigo naribagiwe none nkaba ngufashe ubwo kuvuga ni ibintu uvuge yuko wari ko ngiye n'uyu runaka naje kwa Ivona niba amafaranga arari muri mare yafashe ya kopera nagarutse nzi ko yabyibagiwe none yamfashe urukundo ibintu Imana iri kunshira mu bwonko kugira ngo isoze ijambo yagize gute yavuze nanyi hanze ibintu ndi gukora nabitekereje nyuma ndanaregereta mbonye abantu bari kushungera iwanyu ngo barebe indaranye na pasiteri ku binyamakuru ndi kuvuga abantu bari kumvuga kuri radio rese Musanze ni njye wabaye riwarabaye inkuru y'umunsi byamaze nk'ameza birari njyewe ndirimbo mu soko abantu bakava mu byaro baje gushungera rero ati katurebe wafateye pasiteri bati mutwereke uwo mukobwa nirirwaga mu nzu kuko nageze mfatwa n'ikimwaro ariko ntabwo yari njye ahubwo iyampamagaye uyu munsi nkaba ndi hano nkubwira mbwira isi yose ko igihe utumviye imana yo nayo imaze kurakara nta kindi nyine ishobora kugutwikura ariko wemereye Imana kugutwikurura ahubwo kugira ngo ugutwikurure ahubwo yagutwikukira kuko Imana ni umubyeyi mu mwanya wo kugutwikurura cyangwa si kukugirira nabi ahubwo yagutwikira aho kugira ngo igutwikurure wemereye Imana ukagarukira aho ugeze kuko nasanze ari inyembabazi 100% arangije arabyandika
amaze kubyandika ndi imbere y'Imana ishobora byose nkorera izamu bugingo ntago harije abantu bakora rino vuga butumwa bari kwesikoroka babahe babagaburire bibatunge ndi imbere y'Imana ishobora byose izamba z'ibyo nakose ntago nkuru y'umurimo kugira ngo bame Imana yategetse wama ariko ntago aricyo ngendereye ntabwo naje ndi gushaka amafaranga iyo nera yatoraguraga nje nibagabaga baguhera mu gitondo ntageze ndakuka nta numugabo bavaga munzi wanje ntamwibye ufite 500 ufite 200 ufite 100 ufite 250 ufite telefone ntawe yisohokanaga niba turaranye muri shambure abona hayi ubuhamye bazabusubiremo niba turaranye muri shambure naguhaga finerika nkagusinziriza ibyawo nkabijyana abona sinzirizaga mu modoka nkikorera amafaranga yabivuze ngo iyo narayabonaga ahubwo icyo naje gushaka ni ubugingo no kuba mvuga gutya no kugira ngo Imana yampaye imbabazi yishime cyane ko yambwiye ngo ninge wabikoze kugira ngo igihe nk'iki uzangirire umumaro rero ni kugira ngo ubwire gukuvuga ibi ni kugira ngo ugarukire ugeze hari abantu bari kumva ari mafiyeri nge ntago mbikora ari fiyeri ntago njye ari fiyeri ngo nje mu rugo itangire oya mbikora kuko ariko Imana yagize gute yabishatse irangije iransunika ranwe kwandi rivuga butumwa oya nge iransunika nkayibwiranye no Imana ndemeye shira gira ibyo ushiramo karwa kanye ngene mburira ubwoko bwawe nuko mbana n'Imana ntazindi nyungu gusa icyo nabonye ukora Imana neza ntabwo yakwishisha inzara ntiyakomera ko wambara nabi nubwo abantu bafunze intoki abantu babaye banye mwigendaho abantu bamaze kwikunda bamaze gukunda imiya ntibagishaka kumenya baba aba bari munsi yabo cyangwa abanyanegenye ariko Imana iracyafite ibihumbi bitarapfuka mirabayari nasoma ijambo rirambwira ngo hari amazina ataranduza imyenda ayo mazina rero sevahinige utarenze kwandavura utarenze gusabiriza iyo Imana imukoze ku mutima yakugaburira yakuremera ubuzima ukabaho kubera ko Imana yagize gute yategetse cyane kazi neza kwa ari ubutunzi ari kwibikira kandi niyo iri misuru gukorera Imana Imana biragenda bikakugarukira rero nubwo buryo nkoreramo Imana ni uburyo bwo kumaramaza nkamera nk'ubitanze nta kiri kintu ndebyeho ntabwo arizo nyungu nk'iz'abandi bose muzi ariko ndabizi neza ko harimo abakozi nabo bakorera Imana dufatanyije guheka isanduku y'Imana kugira ngo Imana izaduhe ubugingo nabishushanye bakomeze bishushanye ariko igihe kirageze ngo Imana ibatwikurure bamenye uwo wariwe kandi mara kugutwikurura uzifuza gutwikirwa bitagishoboka arangije rero nibwo yanditse Imana ibimukoze ku bwenge maze kwandika sinige we ubwe kandi sinari n'ubwo rupapuro ntabwo nari kuzajya kumwishyuza nari kuzategereza akaza ataza bikarangira gutyo arangije arandika maze kwandika andika n'amazina yanjye ageze aho gusinya arambwira ati nungutse igitekerezo none si sheri bune ntangiye kuvuga neza nabonaga amafaranga narasekaga ariko nta mafaranga numvaga nta kintu twavugana none si sheri ntiwungutse icyo gitekerezo ntangira kumubwira sheri numvaga ko namara no kurwandika kubera ko tujambo ratangiye kumbwira ati inama rero nungutse ati ubu nungutse inama imeze iki ntiyihe ati ibihumbi 200 ntabyo nabona ahubwo hari udufaranga nasize mu soko ati hari umudiyakoni wanjye nasigiye isakoshi ati iyo sakoshi irimo 27,500 none wambabarira kuriya mugore uko byagenda kose wahoze hanze wabimubwiye ukamumpamagarira akaza nkamutumiye isakoshi mu soko nkaguhereza 27,000 bisanga ibihumbi 2,500 kuri mu sakoshi ubundi ukambabarira nkazaguha 100,000 ko ndabishaka vuba byihuse nkabikuzanira ndabwira uvuze igitekerezo cyabaga kuko iyo uri indaya utubonyeho nutwo n'amamiliyoni wayereka ariko ukabona 100,000 rije ako kanya numva ndabyishimiye cyane ndabwira nti okay ntibyo ndabyemeye genuza nibyo 27,500 bisanga 27,500 unyandikira ko vuba byihuse uranze nibyo 100,000 ati ntacyo urakoze ntisaba sheri nti rwose ko numvaga ko nibinarangira nk'umuntu noneho kaya ndazitanga zuzuye ariko mana warakoze akoze kunkura mu buraya pe mana yagize neza nuko arangije arambwira nimpamagare wa mugore ati wabimubwiye muhamagare kandi mu by'ukuri se nabimubwiye naramuhamagaye araza ndabyibuka yasanze cyambaye iki ubusa sangara cyambaye na yanda uko imeze ari gusegasega mu ntebe yambaye ubusa usibye ko kantu yambaye arangije kimwe ati paseri uraho niko yamusubije umubyeyi undi ntabwo yanamusubije arambwiye ngo ukuri kuri mbona nuko umbabare ni ijambo umbabare iyo nzagusaba imbabazi cyane ko makuru mfite nawe hari ukuntu bari babanye umbabare iyo nzagusaba imbabazi ahubwo genda mu soko kwa diyakoni runaka kuko uwo mubyeyi mvuga ngo byabereye mu mujyi muri Musanze mu mujyi ariko uwo mupapa yaravukana bitiye muri Cyabingo niwo mudamu niwe yaraturutse amakuru namenye ni uko ari nawe wamusezeranije ari gushaka uwo mugore urumva yari umukristo wo guhera mu bwana bari baziranye ariko nyuma aza kugwa ubwo rero amutuma mu soko ndabyibuka
ntabwo kumuvuga yabibona nabi uwo muntu w'Imana waje ashoreye isakoshi arangije ajya mu soko agezeyo wa mugore pe n'ukuri nta kintu nigize mvuga nawe ngo umutabarize we yaragiye kureka mutumye akigera mu soko afata yasakoshi yasakoje we yikuye barayimuha kubari bamuzi ko atari umuntu wenda w'umusambo barayimuhereza amaze kuyimuhaho kugira ngo azane yasakoshi nkuko bayimutumye aragenda ajya ku mupapa witwa papa Filile ni umuririmbyi wacu mu rukundo hari kumuhoza aragenda tumva mwebwe ati mwabasambanye mwe mwabasinzi mwe ko munsi akaga ngo navuye mu idini ryanyu paseri wanyu ntari muri tete nimutamutabara barananisha ari rukanga kwitwa Alexandre nawe arimbaga mu rukundo ni numuvuga butumwa muhamaga ati rwose niba mutatabaye ari kundaye witwa Ivona bagiye kumwica ibintu birakomeye ariko witwa witwa Alexandre kera ndi mu myaka 15 twigeze gusengana arambwira ati ko ngizerekwa nabona urubaye umuntu kugikuke mu byaha cyane wasenze Imana ikagukoraho kino kintu ndabyibuka icyo kintu yarakimpanuriye twakundaga no guhura akambwira na n'ubu ntawari wakizwa akantunga intoki uko duhuye akantunga intoki uko duhuye na n'ubu ntiwakizwa ubwo rero uwo ngo nabo bamugezeho ati mwegize ngo muri abarakore rero ati paseri wanyu ari kwa Ivona baramwica nimutamukuraho vuba murasanga ari intumbi ahimba n'ibintu bitariho ati nsize bari kumukubita ati ibintu birakomeye ikintu bakoze bavuze ati cyokoze baramuherekeje baramwinga ati rero mama Eric tubabarire iyi sakoshi ntabwo dushaka ko iyi kashe yinjira ku murugo rw'indaya tubabarire uduheze umushiri sakoshi nk'uko yigutumye ariko iyi kashe uyiduhe tuyijyane ku itorero arangi barangije niba ari Imana yashatse kubikora iramukoresha yakashe arayibaha noneho barazanirana nyibwo rero najya guhagarara ku irembo ntegereje amafaranga n'umutima wanjye niho wabaga ariko Imana murayikinisha Imana yanzuye amafaranga nkabaho n'inzara nkabaho n'ibibazo ndashimira Yesu ko atangiye kungarukaho ariko yarampamagaye irankaranga n'ibijumba nkabibura bakansohora mu nzu nka mwambara ubusa abantu bameruka nigutanga ubuhamya bwashyize murabona ko Imana itangiye kungarukaho ntangiye no kugira agasura nari narumye ibiryo ari ikibazo maze no gukora ubukwe nabwira ko mizi irankaranga ariko ndashimira Imana ko hari akayira itangiye guca ndabona agacu ko hari ikintu Imana iri kugenda ikora Imana ishimwe Imana n'umukuru nakundaga amafaranga naburaga amafaranga nkayakwaka ku ngufu ndabyibuka umugabo wigeze kuzi wanjye mbona kumwibaka ari nkabona n'igisore mbona ntibishoboka arangije ndamwosha akuramo imyenda amaze kuyikuramo nanjye nkuramo none akora ko agiye kunyishura mbona ipinda riri mu pantaro inyuma mbona nta kuntu y'amafaranga ndi buyibe kubera ko iyo nuburaga amafaranga namuraga nk'umusazi iyi Imana muyitondera irashoboye Imana ifata umuntu ikamuhindura mu bwonko ikamwemeza kunyurwa n'ubushuti bwayo ntabwo wayikinisha ndangije ya mafaranga mbonye nta buryo ndi buyibe natarewe ya pantaro ndirukanga kigenda byuka ari mu masaha 8 amatara kuri saa 7 muri kaga muri tete ari mu masaha 8 gucyo hafi saa 9 ndirukanga ya pantaro ndayimwa nita nyifata yashyize muntu we mu cyumba cyanjye ndavuga nti ntakundi buyifate mita nyifata ndayizinga zinga yageze ku gitanda ntegereje abone nasohotse ndiruka nirukira mu gatorwa muri teta goshi ndirukanka anyirukanka anawe nyirukankaho ubwo ayiwe data we abantu mutagira Yesu murarushye kandi ubwo ari kwirukanka n'umugabo muremure munini ufite urugo umugabo ariko mana nawe yambaye ubusa uko yakavutse nta buci kibuna mpamaguru yiyambariye ubusa oya Imana ntayabigire neza kubahisha mu gakiza none mukaba mutangiye no kwihemukira no gukoramo ibyaha nawe utari wakizwa kizugarukira aho ugeze ayo ni amahirwe yanyu Imana yaguhaye itazagukuraho amaboko ugapfa nanjye Imana ndindiyeyo yakurinze byinshi yakurinze impfu yakurinze kumwara yakurinze guseba yakurinze ibifungo yakurinze kugwa muri gereza kwari ukugira ngo igihe nk'iki ngiki uzahindukira uva aho ugeze arangije nyirukaho na mubusa nanjye ndiruka ari mu majoro ndabyibuka sinzana ugeze igiti kiranyica ubwo nambaye ubusa mana warakoze kuba mu bwengiro kangarukaho njyama munsi y'igiti munsi y'ahantu bandi munsi y'insina hari mu rutoki njyamye mu kubera hari mu kabwibwi kubera ngo inzira nari nyimenyeye we ntiyarayizi we yanciyeho yirukanka arakomeza yirukanse ngaruka inyuma ntabaza ko nawe namfata namuririzi aragisha kuko ari umuntu w'umusore ufite imbaraga ndatabaza mu gutabaza nageze mu mbuga abantu baho ngaho bose indaya zahuruye ba nyirubwo bahuruye hari ahantu hiya twodesha indaya gusa nsanga buzuye ubwo njye ninjira mu nzu ntacyo byabaga bimbwiye kwambara ubusa nuri nari nararangiye nta n'icyo byabaga bimbwiye rwose ninjira mu nzu ndambura ndagaruka nawe mu guhindukira nsohotse mbona ngo yazengurutse sitasiyo yose n'amabuno uko yiyambariye ubusa yari yasinze ameze nk'umusazi ndabwira nti ntuninjire mu nzu stop ubwo sanga ibyegera byanjye byanyegeye twakoranaga asanga nyine nuko abona nta n'ukuri yankubita mu rushe ndamubwira ni pfukama aho ugeze
kuko kugira ngo uke utume bose murushumujinye urareba ko nagize amaraso mwerekana aho nagize amaraso narakorobotse arimbwi ndavuze ngo pfukama ahije arapfukama yambaye ubusa ndabyibuka umukecuru waho wari unkwete jambwa TV mubabarire mubabarire agende mubabarire n'ubundi amafaranga ntaya ari kugusaba akajya nsabiraza nsaba imyenda gusa amafaranga ndayakukana ndangije muyi myenda arambara aragenda bivuze nayo nshatse kuvuga iki nshatse kubabwira ngo Yesu wankuyemo gukunda amafaranga akanyemeza ukonduku nta kintu mbura ntagenda ngatese kankabura nayo nishura n'umwana n'ishuri kumva ndanyuzwe ntacyo bintwaye ntabwo Yesu ntakimunanira winanirwa ngo wigire nabo usambane wenda bitewe n'ubukobwa urebe n'ubuzima bitugutera kwiyanga ugende usambane winanirwa uri umugore w'umugabo utangira gusamara kubera ubuzima bwa gucanze Yesu afite amaboko wikwigira nabi ngo umunyabyaha ubigikuke Yesu afite amaboko yaguha ubundi butabazi ukongera ukagubwa neza ariko wamanjije kwemerera iki wamanje kwemerera Imana Imana ikugirire neza wikwigirira nabi nguje gushaka imiti mu bapfumu ngo nikugira ngo ukunde ugire ubutunzi ngo nikugira bakuyobora inzira wajya mikuzimu utangire wiheba wigira igikuki Imana itazaguhana ukazira kamanyu kumutsima itazaguhana Imana ifite imbaraga zo kuguhereza ikintu cyose Imana yampinduye ikanyemeza ukonduku irashoboye kandi nzayikora mbwite mwana wanjye nkorera nzagutunga nzakugaburira nzakwigishiriza abana amashuri bana babo bazigishwa nanjye nzababera se nta n'umwe ugira se muri abo bantu uko ari babiri nta n'umwe ugira se nta n'umuzi ariko Imana yarambwiye ngo nzababera se nzababera byose nzabambika uhereye ku birenge ndashimira Imana ejo bundi umwana wanjye yaratsinze mbura uburyo ibintu birancanga Imana iracyafite abantu ikoresha andi maboko bona umwana wanjye agiye kwiga icyo gihe byari bigikomeye ariko uko biri ubundi gushima Imana Imana ikora imirimo bona umwana wanjye agiye ku ishuri Imana iracyafite abantu bagifite umutima ni muhumure mwikwigirira nabi Imana ifite akazi ifite ahantu yakubikiye akazi wisambana witanga ruswa y'igitsina oya wijya mu rumogi ngo wiyahure wipanga kwiyahura Imana iracyafite ubundi buryo oya wipanga gusenya Imana irubaka oya wipanga gukora ibintu biterekeranye wehirinda icyaha gusa ukomeza usenga Imana uyitumbire iyo yagukuye muri Egiputa ifite n'umugambi wo kuzakugirira neza hangije rero nibwo kaga kapu bakazanye ntatinza aho ngaho nige kubona mbona jashuranye n'uwe Alexandre bamaze kuza nari magaze kurembo mbona Alexandre n'ubundi ngize gutya sinamenye ibyari byo nge nirukiye kuri kaga kapu ntatinza aho ndareba nsanga amafaranga ko karimo amafaranga ndayafata nyafatira muri botike y'uwo mugore gakapura kamategenda ukamushire nkamushiriye rero arebye nkamushiriye arebye mu arebye mu sakoshi arambwira ati sheri rwose mbabarira ngo sabye imbabazi umekashe nusha kumwe na mafaranga nyaguhe ariko umekashe ndabwo sikashe bica ati kashe nyine aba pastoro ati yari ni munone ndayibuze ati niyo nkoresha mu kazi ndamurahere nti nuko nayo nafashe ati wewe wayifashe none si yagiye kumba umugore yayitanze yageze ku rurembo kare yewe nanakizwa n'umushumba wari uyoboye kuri paruwase no umukozi w'Imana niwe nasanze n'ubundi akihayoboye niyo kashe niwe wayakiye bati kashe yijya mu nda ahubwo muyijyane bakimara rero kuyigezayo baravuga ati tumusiza muri tete ariko badutangarije ko iyo nzara imari gukubitwa ikintu bakoze bahise bavuga ati murebe uburyo mwabumba mufate iyo ndani yabona itamukubitira mu muhanda tukamwara nubwo twamaze kumwara ariko mudufashe bahise bakora ikintu kidasanzwe bohereza abadiyakoni babiri n'undi utari umudiyakoni n'uwe Alexandre niwe waje utari muri umudiyakoni n'abadiyakoni babiri bati n'umugende mwitware neza iyo ndahita basarana tugaseba twese ahubwo mugire mu muhendahende mubwire neza ubundi mukore mu pastoro mumuzane hano gira nkubwire muntu w'Imana mukore Imana mutinya kandi muhinda umushitsi uko Imana avuze ngo nzakwandagaza ibaze ko baje abadiyakoni wayoboye uri umubyeyi wabo baraje basanga turi ku disikita mpereza kashe ntayo mfite basanga aracyambaye ubusa uko n'ubundi yavutse niko akimeze yandi bihanze n'umugabo munini gucebaceba basanga koko arakiyambariye ubusa arakicaye muri ya ntebe amagambo ye yashize ivuga wakwihannye Imana itaragutwikurura yakubwiye ngo nakugize nti nakuruhije iki ihana ataragutwikurura rangije basanga aracyambaye ubusa ndabyibuka barakomanze mpita nsohoka mbabonye mpita ntari umujinyi ukomeye ndavuga nti si bambonye muri Alexandre kumbi koko uyu manza ko kari pasteur nibwo umutima wambwiye ngo ni pasteur nzi ko kumanza ari pasteur Alexandre ageze hano ndabyuka nsuje mu mutuzo nye ijambo yambwiye Imana yararyumvise yarambwiye ngo vuba urumva ntabwo bagomba kuza bankanga ko bavuze nti tumukangara dusarana baje bambwira neza nk'umuntu ufite ukuri bati vone nkikarame bati twamenyeje ibibazo wagize
kuwambuwa amafaranga ariko utubabarire n'Imana izakubabarira tugusabye imbabazi n'Imana nijiza ntagira umuntu winjiza muri inzu twamenye ibyakubayeho niba ari amafaranga turayagu ariko twinjize mu nzu twanyiri nka yindi muntu winjiza mbitekerezaho ariko nkashaka umujinya bitababwiye nti karibu ntacyo ndabibemereye Imana yo nibishaka kugira ngo umuntu azagire ubwitwazo ngo yarabikoze rimwe hinjira undi mudamu wari utinyuma y'iwanjye w'inda witwaga Mukesha niho winjiye abaraje bakubisa urugi ntarafunga barinjiye akimukubita amaso akimureba ngo yewe ngo uri hano ngo ayiwe bisabara munyuha gutyo nani urahageraga ibintu byinshi babandi baramaze isi none nawe uramuzi undambwira ati yari umugabo wanjye cyo koze ikintu cyapfuye gituma atakiza namwibye telefone niyo mpamvu atakiza namaze kumwibya telefone ahita acika iwanjye kandi kuko mu makuru nafashe kuko hari umuntu yigize kutumaho ngo naze ngo musabire ngo imbabazi ngo mvuge ko ntacyabaye none si yagiye kwambara ubusa agira ubwo agarama kuburira kuramo imyenda ntiyari agiye gusambana Imana yasambanye kera kenshi niyo yamaze kumubona niyo yari yamaze kumuti wanjye hamutumaho umuntu ndamuganda abwira ngiye rero ntabwo ngiye amufatishije ni Imana yamufatishije ngiye narindaya nandi mu kazi kanjye ntabwo namuteruye ahubwo yarajeje gusambana niba Imana yamukereye ntabwo ari ngiyewe ahubwo azasaba Imana imbabazi yizamubabarira y'Imana ntabwo ari umuntu narangiza agarukira hageze rero angani nubwiye ikintu cya telefone ambwira ati cyo koze ikintu cya telefone cyo buri munsi yahoraga aravuga ngo yabuze telefone buri muntu ujya mu ndaya ntatunga telefone kabiri indaya zaba zifite akahe kazi telefone mu kugira munsi ahora swapisha ahora na nimero mashasha ahora nta nimero z'abantu agira nuko nyine nawe nubisuzuma urasanga wawe ari byo byaguteye ariko Imana ikurwanirire mu izina ryande rya Yesu nuko arangije tubiganiraho birangira gutya simbitinzeho ibyo nuko barangije barambwira ati none nta jambo yavuze barinjiye wa mbere yarinjiye ati pasteur uraho nta gusubiza yarameze utya pasteur uraho nta gusubiza ari imereye gutya wa gatatu nta gusubiza wavugaga bose ntiyavugaga nuko barangije bati none tugubigende ute ndabwini rero ngiye mukujya mukora no muramba amafaranga batize amafaranga yiki ni nacyo nabwiye pasteur ninsengera amafaranga yange yarayanye ibyo ari muri mare yagarutse aziko nibagiwe none namufashe ayo mafaranga ramutayampaye nangahe nyine wenda mugena kireze mu mpijana ndabyibuka bansabye imbabazi bambwiye ati ivo twakubwiye ngo utubabarire n'Imana izakubabarira twebwe amafaranga nta mafaranga yari afite amafaranga yari afitemo nayo ku kwezi ni 54,000 andi yarayatwaye sinzi bambwiye ko ari afite nta bavuze iby'ukwezi none ni 54,000 nibyo mushumba duhaye umushumba ni umubyeyi yitwaga Bitonda nawe ni umukirisitu ni umukozi w'Imana Bitonda ari mu zabukuru yakoze umurimo w'Imana neza bayiho neza n'ubu arashishikaye Imana yamuhaye kuruhuka neza n'ubu aracyakora umurimo ariko yagize ubuhamya bwiza ndabyibuka nawe wari uhari ati rwose umubyeyi dusiza aduhaye aya aratubwiye ngo tubabarire n'Imana izakubabarira 54,000 niba hari nayo yandi wafashe birabe bayi 80,000 ngo muri kubyumva abantu bazuma biri hafi 90,000 tubabarire n'Imana izakorera urukumva nta nuko byagenze barangije amafaranga barayampa bati si muraziranye nanjye ngakira ko mbeti ni nyine turaziranye by'indaya ibintu byinshi baramaze ati se nta sida waba waramwanduje iki kintu barakimbajije ko nababwini nawe nta kintu cyo kuvuga ni iby'amafaranga ni umugabo wanjye ndabwini rwose sida niba nari mwanduje simbizi bati se wowe urarwaye ngenda rwaye niko nabasubije ko mu by'ukuri Imana yarambwiye ngo mwana wanjye naguhamagaye nzi ko ugiye gukora mu gihe gikomeye kandi kigoye kandi nari nzi ishuri nzakunyuzamo ko rigize gute rikomeye niyo mpamvu nakurinze sida mu myaka 10 cyamanye n'abazungu ndyama n'abahinde ndyamana n'abirabura ndyamana n'abapfuye n'abazima ariko Imana kubera ko yarize icyo nzayimara nawe nicyo yakurindiye niyo mpamvu ikikuburira ngo ugaruke Imana imanza yahenda ntabwo ihaniraho Imana yambwiye ngo nakurinze sida kuko narinzi ko uzazamuka imisozi kandi narinzi n'ubutayu uzacamo rero impamvu Imana yandinze yarakoze nihabwe icyubahiro kuri mu myaka namaze imyaka 10 nsamba namanywa nijoro nta kiruhuko ukwezi kuza ukundi kukaza umwaka ukarangira ariko kazi ariko Imana inkorera igitangaza gikomeye ko ndabyibuka nubwo yari yanyishyuye wona byaranye nawe atsiye umwana wa kabiri w'umuhungu we rwose yaranduye nibenshi narya mwino banduye umpaye 30 umubwire inyongera senkani dukoreraho nubwo buzima nabagamo ariko Imana ikora igitangaza mvamo ndi muzima ndabyibuka umwana naramwonkeje none ngiye kumureba ngiye kumubwira ko wantende arambwira ati ariko ntabwo sinakwishuye ntiwaranyishuye none si mu mafaranga naguhaye twavuganye kuzamumo n'umwana ntiwoya ati ngo karabiye imbere ntuzongere kunzana uwo mwana imbere banabanje nyine babaye gutyo ntazi ariko bafite Yesu kandi bariyakiye namenye ko Yesu wenyine ari uzomara ingoma ni uzumura ingoma z'abantu azabomara ingoma
kandi barabifite ariko nabo bazi ko bazomarwa inguma na Yesu. Kuko nabyibuka nigeze kujya kubwiriza ahantu ngeze amperezo umukobwa wanjye mikoro uwo mukuru witwa Vanessa ndamubwira nti suhuza iteraniro nyimuhereza mikoro aririmba umuririmbyi uvuga ngo tuzimana ingoma na Kristo. Araririmba cyane hanyuma aririmba aravuga ngo tuzimana ingoma na Kristo. Oyo tuzimana ingoma na Kristo. Oyo tuzaba muri cya gitaramo cyabera. Tuzaba muri cya gitaramo cyabera. Hanyuma arayiririmba ngiye kubona mbona ararize ariyo amarira menshi. Hanyuma aravuga ngo ndashimira Imana, ndashimira Yesu wahaye mama agakiza. Yarazaga yasinze akadukubita, yarazaga yanyweye urumogi akadukejesha indirimbo, nijoro akaza agacana akatubyutsa akadukubita imyuko, akadukubita intebe bikavunagurika. Ariko ndashimira Yesu wahaye mama agakiza. Ati mu isi nubwo nta data ngira, ariko mu ijuru hari data wa twese. Mwana wanjye nicyo gihe ndabyibuka yuzura umwuka ararira, nanjye numva ikiniga kiramfashe. Ngiye gusenga Imana irambwira ngo mwana wanjye ninjye wemeye ko batagira base, ninjye wabyemeye aba bazankora bazambera abakozi. Humura nzababera se, nzababera ababyeyi, nzabigisha, nzabakorera icyo utashobora gukora, kandi nzabakorera icyo se atagombaga nawe ubwe gukora. Ngiyewe nzagikora ndi Uwiteka. Mana rero nuko ndashimira Imana yuko jambo ryarambwiye ngo izafuka inguma, mu bantu izafuka inguma. Nyambwira Imana ngo ansezeranije ubugingo kandi nanjye ndabiharanira, ariko n'abana banjye ntuzemere kubaheranwa n'isi. Uzabaha agakiza agafatika kugeza ubwo uzabishira nta kizinga. Imana izabikora rero. Nuko rero wa kabiri tsere ni ubwo se yambwiye ati none kugira nkumenera ibanga ko nanduye kuziko nta tutikingiye wamba bari utanduze umwe. Ndamubwira nti ngiyewe ndi muzima. Birangira gutyo nyine Imana ndinda sida mu rugo rwego kugira ngo nzayikorere mu gihe nk'iki ngiki. Nta rwitwazo mfite, Imana inkore igitangaza muri ibyo byose. Rero yambwiye ngo nze kukubwira ngo ni iki kitagukoreye mwana w'umuntu. Ayo magambo sinyavuga cyane, ahubwo wowe ongera uyasubiremo, wongera usubira muri Mika ibice bitandatu yera ku murongo wa mbere, usome n'uwo wa gatanu n'uwa gatandatu, wumve ko hari icyo Imana itagukoreye, hari icyo wayishinja. Usome muri Yona ibice bibiri, dushaka usome ko gace kose, wumva ukuntu Yona yanze kumvira Imana. Imana irangije ahera mu nda y'urufi, urufi ruramumira baramujugunya, kugira ngo ndagira nkubwire ngo Imana ishaka kuruhutsa umutima wayo. Umaze igihe kinini uyibabaza, ariko iraje kujugunye, iraje kuruke, iraje. Emerera Imana itaragushira mu nda y'isi. Mu nda y'isi sikagukaranga ugacanganyukirwa, wa mupaseri waguze impano we. Emerera Imana, haracyari ibyiringiro ko yakubabarira. Wari ufite Imana urangije kongeresha izindi z'ibitangaza. Emerera Imana, hoya wa muhanuzi wagize umuhanuzi utari we. Emerera Imana, ubusinzi n'ubusambanyi burakubase. Imana yimishura abavuga butumwa batandukanye bavuga Imana, ariko ikanyereka abasambanyi, kanyereka birirwa baja mu bapfumu, kanyereka abantu birirwa baca inzaratsi. Nagira ngo mbwira ngo nta mahoro wabona usibye Yesu wayaguha. Buri muntu wese mu cyiciro cye agarukira ahageze, kuko Imana yiteguye kukubabarira, Imana yiteguye kukugirira neza, Imana yiteguye kugira ngo yongere ihembure ubugingo bwawe. Niyo mpamvu yemeye kumpagarika hano hantu kugira ngo nongere kunyicaza, nongere mbure y'Abanyarwanda n'abatuye isi, kuko nutemerera Imana nayo ubwayo yiteguye. Twasomye amagambo arimo imikaka, nongere nyasubire mu bundi dusenge. Imana iguhe imbaraga, Imana iguhe imbaraga. Warananiwe ukora ibiteye isoni, urirwanirira, ariko igihe kirageze ubwo itwikuruye, weho yiteguye kugira ngo ugarukire aho ugeze. Aho kugutwikurura yongere igutwikire. Amagambo arimo imikaka avuga ngo umutwe w'amagambo aravuga ngo ibyo Imana ishaka ku bantu bayo. Numva icyo gushakaho ngo noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga ati haguruka uburanire imbere y'imisozi, udusozi twumve ijwi ryawe. Mwa misozi mwe, namwe mwamfatira z'isi zitajegajega, nimwumve kuburana k'Uwiteka. Kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe, kandi azaburana na Isiraheli. Yewe wa bwoko bwanjye nakugizemo, icyo nakuriyeho ni iki? Ukimwamye nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa, ndakurokora ngukura mu nzu y'uburetwa, nohereza Mose na Aroni na Miriyamu imbere yawe. Yanyohereje nta rwitwazo ufite, yanyohereje irambwira ngo ntayarebye titire y'umushumba yaramwandagaje, ntayarebye titire ye na n'izi saha. Amakuru mfite nta buzima bwiza afite kubera ko yahemukiye Imana. Ndagira nkubwira ngo yanyohereje
ubutumwa bwanyuze ku mayitupi bwinshi waraburebye, ubundi buca ku maradiyo, ubundi buca ahantu hose ngo ntawe ukubitana n'ubutumwa. Yagutumye abahanuzi n'intumwa wanze kumva, nanjye iranyohereje, iranyohereje ngo nkuburire nka Miriyamu, iranyohereje nkubwire ngo garukira aho ugeze. Ba Mose bakunyuze imbere n'abaroni ni benshi, ariko uyu munsi ukimara kumva ni finali. Yarambwiye ngo nakubabariye byinshi muri uru bwoko, ubwire ko ndi umutunzi w'imbabazi, ubwire ko nakubabariye, nabo niteguye kubaha imbabazi, nkabambika imbaraga, nkabatwikira. Yewe ku murongo wa gatanu aravuga ngo yemwe mwa bwoko bwanjye, none mwa bwoko bwanjye, noneho mwibuke icyo Baraki umwami wa Mowabu yagambiriye n'icyo Balamu mwene Bewori yamushubije. Harimo akabazo, ibuka abarozi yagukijije, ibuka ubukene yagukuyemo, ibuka utagira ipantaro, ibuka utagira igitenge, ibuka uvuga uti Imana n'umugabo nzagukorera, none ubwibone bwawe bwamaze kurenga ijosi, ibuka uvuga uti n'imodoka wahigize shambure, ibuka uvuga uti nk'inzu wahigize yo wahigizamo inshoreke. Imana yambwiye ngo hari n'abapanga wigira ukabesha umugore ngo barakwishura, batakwishura ahubwo batunze. Ibuka, ibuka, ibuka aho waguye ukagwa, ibuka urukundo wagiraga ntarwo ukigira, wafashaga abakene, ugafasha abantu b'Imana, ukarwanisha ishyaka ry'umurimo w'Imana, ukagufasha abakozi b'Imana. Ibyo byose warasubije, waragambiriye. Ibuka, ibuka abakuvumye bose, Imana yafashe ya mivumo yihindura umugisha. Ibuka, ubundi uramire imbere y'Uwiteka. Mwibuke ubereye ishitimu ukagera igirugari kugira ngo mumenye ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze. Ku murongo wa karindwi ibice birindwi, ku murongo wa cumi n'umunani, ni iyihe Mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa, ikirengagiza ibicumuro, ikirengagiza ibicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo? Ntihorana uburakari bwayo iteka, kuko yishimira kugira imbabazi. Izaduhindukirira kutugirira ibambe, izaribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo, kandi izarohera imuhengeri w'inyanja ibyaha byabo byose. Uzakorera Yakobo by'ukuri na Aburahamu na Isaka, izamugirira neza ibyo warahiye ba sogokuruza uhereye mu bihe bya kera. Imana itugire neza. Hanze gusoma mama yapfuye ngeze mu wa kane, birangira gutyo. N'ababyeyi banjye baragenda birangira ntize, ariko weho uzi gusoma neza aya magambo. Usoma ibice bitandatu ku murongo wa mbere urangize kugeza ku murongo wa gatanu, wasimbuka usome n'ibice birindwi ugeze usome ku murongo wa cumi n'umunani, uhere muri ako gace kose, wumve icyo Imana igushakaho, wumve icyo wayishinja. Imana itugire neza. Imana yambwiye ngo genda urangurure, genda urangurure abatuye isi, genda urangurure, genda urangurure, ubwirire abagore ngo ndambure ubwibone bwabo, ubwibone bw'ibyaha bikubiyemo ibintu byinshi, ubwibone, ubwibone. Urangurure ubwire ba Hamani bari gushyira abandi ku biti, urangurure ubabwire ngo icyo giti washinze ni wowe ubwawe ugiye kukijyaho, urangurure abanyetorero ubabwire ngo ni mwihane bigishoboka, kuko Uwiteka abonwa naho uwanze kwihana iramutwikuye. Abantu bafite amadini n'abari gushinga amadini, abari mu by'ukuri Imana irabashyigikiye, ariko n'abatari mu by'ukuri Imana irambwiye ngo iragutwikuruye. Isi yose irakumenye. Seva imigreri irambwira Zevaya, irambwira ngo ihereye mu rubyaro rwawe iguhana, ihereye mu muryango abana bagiye kuzira ibicumuro byawe, irambwiye ngo iminsi yawe irayigabanyije, yozanye urupfu rutunguranye, ngo indwara zidashira, indwara zidakira zirakuziye. Imana irambwira ngo ndangurure ngo niwemere ukundira uzajya ibyiza byo mu gihugu, ngariko niwange ukagoma inkota y'Uwiteka izakurya. Imana mu ijuru tugirire neza. Naho nashoreje yambwiye ngo emerera Imana igushyire mu hema igutwikire, niba wanzira gutwikuruye, kuko n'umupasi aramubwiye ntiyumva. Nirwo rugero yambwiye ngo ntange, ntabwo yarebye imisozi yazamutse, ntabwo yarebye Titire, kubera ko atubashe Imana akayisuzuguza, nawe yamuteye igisuzuguriro. Ariko turi imbere y'Imana Seva Imigreri, ntabwo tujya tuhapfira ahubwo tuhakirira. Imana ishatse kugira ngo wehe urebere ubutumwa kuri YouTube, wehe utuye mu bihugu byose by'Uburaya, mu bihugu byose bitandukanye bidukikije, wehe uzarebe ubutumwa, kumva ijambo ry'Imana, kumva ubuhamya,
uzabwire Yesu uti naracumuye narafuditse nakoze amakosa nakoze ibyaha narakubabaje naragucumise mu mutima nakwema mada nakoze uburayi igihe kirekire mbayimewe igihe kirekire hayiwe nyemerera umfate nkuko wafashe Ivona Mana irabishoboye nyemerera ungarure wowe wasubiye inyuma nkuko wagaruye Ivona wowe ukoreye ibyaha mu murimo Mana iraje ntabwo izabyihanganira ntabwo izemera kubona umurimo wawe itobwa ntabwo izabyihanganira ariko ukibyemera warananiwe urasambana warananiwe ukora ibyaha urirwanirira hari imbabazi z'Imana zije ku buzima bwawe ku muntu wese urumva ubutumwa akagarukira hageze mbifurije amahoro y'Imana kandi ni ukuri mwakiriza ijambo ry'Imana mu mutima mwumve n'ubuhamya ugira wumva ubukura nawe bukugeza witeka nawe akurambura ikiganza kugira ngo agire gute akubabarire muri mbye yavuze ngo mu ijuru ntihazagera mu ibyaha nicyo gituma huzuye amahoro mwakire neza ijambo ry'Imana ku bantu bakunda ijambo no kumva ubutumwa kandi ndabizi neza abo bukwiye kugera buzabageraho mu izina ryande rya Yesu mwakire ijambo ry'Imana kandi murusheho kumva icyo umwuka ari kuvugana namwe cyangwa nicyo ari kuvugira mu matorero Imana ibagirire neza Amen. Murakoze cyane Imana bo mugishatu yo gufata umwanya wo gusenga Imana kugira ngo buri wese wumvishije ubutumwa n'ubutumwa bundeba n'ubutumwa bureba wowe ndetse n'ubutumwa bureba buri muri wese udukurikiye tugiye kudufasha dusenga Imana hanyuma Imana idukomereze mu buntu bwayo kandi iduhe guhindukira. Yesu aguha umugisha mwinshi. Uri Imana y'amahoro. Uri Imana ifite imbaraga. Uri Imana ifite ubutwari. Uri Imana ureshadayi, uri Rahimu, uri Imana yamamagaye ihura muri Egiputa, uri Imana yishoboye, uri Imana yavuye mu businzi n'ubusambanyi, uri Imana yamahoye, uri Imana yavuyeho imyaku n'imikoshi, uri Imana yavuyeho karande, uri Imana yamaye kuzinuka ibyaha, ndagushimye warakoze, wagize neza Kristo, warakoze Mana, kimara kundokora, nkomeye ko nabiherana, ahubwo wabonye abantu uko barushe, Bona abantu batuye isi bararushe, bona umugore w'ubutumwa buramureba, bona umugabo buramureba, mukecuru n'umusaza biramureba, uru urubyiruko rurabireba, uravuga mu mbaraga n'ububasha n'ubudahangarwa bwo kugira ngo mbitangaze ku mugaragaro. Nanjye ntabwo nakuniniye Yesu, warambwiye ngo mwana wanjye genda urangurure, genda uvuze impanda, genda uvuze kuri YouTube, genda uvuze mu nsengero, genda uvuze ku muntu uwo ari we wese uzemera kugutegera amatwi. Nanjye niteguye kumubabarira, urambwira ngo abantu bakomeje gusubira inyuma abantu bakomeje gukora ibyaha urambwira ngo genda urangure mwana wanjye Ivona ndabyibuka warambwiye ngo uzampa ubugingo buhoraho nanjye nakumviye n'umukozi we namuhamagaye arakumvira umuhe umugisha umugirire neza nawe umwambike imbaraga uzamuye gusoza urugendo amahoro Mana rero dufatanyije uyu murimo dusengeye abantu bari kutwumva badukurikiranye onorayini dusengeye abantu bazatwumva izina rya Yesu nyemerera wavuze ngo ntacyo utabakoreye bahize imihigo yo gukiranuka bayihigure izina rya Yesu kutari abatwikurura abari basubiye inyuma bagaruke bari bashyize intege ubaha imbaraga izina rya Yesu Kristo wa Nazareti bataratakira mu nda y'urufi hayiwe yona yaratatse uramwumva ariko birashoboka ko abo bataka ntumwumve ariko utari abatwikurura kuko watwikurura mu pasitoro nyemera buri umwe wese yumva imibura yawe narangiza agarukira hageze uri Imana igifata umuntu ananiwe ugahindura amateka hari abashubijwe inyuma n'ubuzima hari abashubijwe inyuma n'ubukene n'imibereho ariko namenye neza yuko uri Imana itanga ubuzima nyemera nawe ubaha ubuzima waha ubuzima bwo mu mwuka n'ubwo mu mubiri kandi nasubiye mu namwe ngo haracyari ibyiringiro naho igifu cyatumye cyakongera kigashibuka nyemera buri umwe wese wasubijwe inyuma n'ubuzima umugirire neza umwibutsa urukundo basubiye inyuma mu byaha bakabirijishwamo n'umurengwe abo bose bagaruza ineza yawe kuko uri Imana ifite imbaraga urakoze kumvishe gusenga urakoze Zevayini Dweri urakoze karusohotse ku babyeyi urakoze kuseruse Zevaya ukaba umuntu wese wemere guhimbikira akava mu gukora mamada akava ku mukwirwanirira mu bapfumu mu bugome mu biteye isoni bari barafashe umwanzuro ko tuzongera gufasha imfubyi n'abapfakazi n'abandi bababaye n'abakozi bawe Mana uri hano wese wongere usuke
bazina umugisha kuri we kandi urakora mu gitabo cyo kurimbuka wandike mu gitabo cy'urupfu abagabo n'uko mwana kwanzi ni usambanyi wahimbaraga zo kuzima ku busambanyi n'ubusinzi n'ibindi biteye bityo abagiye kuzimu uri mana nka utakura umuntu narakubonye ndinda kujyayo bivuze ngo no kubakura yo arakurayo ndasenze n'imbaraga zawe nyinshi zimanuka zibakureyo zibakingiriza kuko uri mana ishobora byose urakoze mana urakoze urakoze kurakoze mwami ku muntu wese wateze amatwi urakoze kwari cyukoze mu mitima y'abantu kandi urakoze kurambura ikiganza kugira ngo bamwe bose umubabarire ngo bagirire neza batuye isi n'abanyarwanda abanyetorero n'abari hanze utanga agakiza muri byose n'abari badafatitse bafatike yoze imbaraga ubaha imbaraga babuze ibyiringiro bibahe ayiwe bafite ibyaha byabayeho byabizingitiranyijeho ndasenze ngo nabo bagire neza urakoze kumvisha gusenga urakoze ko numva bakumvira bazajya ibyiza byo mu gihugu ariko nibanga bakagoma inkota yawe izabarya ndagushimye kumvisha gusenga ndagushimye kwanshoboje n'umukozi wawe n'ukuri umuha umugisha nange ungirire neza n'abaduteze isi bose baduhaye umwanya wabo ubaha umugisha ubunamuraho imitwaro yari bahetamishije mu izina rya Yesu amen.